mudukurikiye mu kiganiro Meet the Press nkuko bisanzwe buri ku cyumweru nimugoroba tuganira ku ngingo zitandukanye. Mbere yuko tuvuga ku nsanganyamatsiko yacu uyu munsi, reka mbonereho umwanya mwiza wo kuvuga ngo umunsi mwiza w'abamama, ababyeyi b'abagore, mukomeze kumererwa neza, ariko inshingano kurera abana neza, kuba ba mutima w'urugo, kuba impamvu ikomeye y'umusemburo w'iterambere ry'igihugu nk'umugore bibe ku isonga, nibwo tuzitwa abamama beza. Ndabashimiye rero mwese aho muherereye mugiye kudukurikira muri iki kiganiro. Uyu munsi turaganira ku ngingo navuga ngo irasanzwe, yavuzwe inshuro nyinshi, ariko abantu uyu munsi barakibaza nanone. Turibaza tuti se koko mu by'ukuri amakuru y'ubuzima bw'imyororokere atangwa ate? Hari uburyo butandukanye, hari abakoresha ikoranabuhanga, hari ibiganiro, ni mu byiciro bitandukanye abantu bavuga ko amakuru ashobora gutambukiraho. Ariko mwebwe aho muherereye bigenda bite? Ibyo n'ibindi rero muri iki kiganiro turaza kubisubiramo. Ngiye uyoboye ikiganiro ndi Scovia Mutesi nkuko bisanzwe, ariko mu kiganiro cyacu ndi kumwe na Dr. Evode. Tuguhaye ikaze Dr. Murakoze cyane Scovia. Si ubwa mbere tugutumiye muri iki kiganiro. Uyu munsi tuje tutavuga ku bijyanye n'indwara, uyu munsi tuje tugiye kuvuga ku buzima bw'imyororokere, nabwo bushingiye ku buzima mu by'ukuri, n'ubwo wenda butari ubuvuzi, ni ubuzima ariko butari ubuvuzi. Kandi muri iki kiganiro turi kumwe na madamu Datif, ni umushyitsi wacu, tukatuvuga ngo ni uw'Imena, bwa mbere mu kiganiro live Meet the Press ndetse kuri Flash TV. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Datif rero ni executive cyangwa se babita abanyamabanga b'umuryango Komera. Komera n'umuryango utari uwa leta ariko ukorera mu karere k'Iburasirazuba. Wenda turaza mu biganiro byacu turi kumwe n'abaraza kutubwira mu byo bakora, ari nacyo cyashingiweho tumutumira muri iki kiganiro. Ni umwe mu miryango ifasha abana b'abakobwa babyaye batarageza imyaka y'ubukure, kandi bagakomeza no kubakurikirana na nyuma yo kubyara no kwiga ndetse no kureba ko basubira mu buzima, navuga ngo inzozi zabo ntizipfe. Niyo mpamvu turi kumwe nawe muri iki kiganiro. Uraza kudufasha mu kutubwira mu by'ukuri aba bana baza bate, ese bo babona amakuru bate, ese uyu munsi mu by'ukuri ababyeyi bo bafite ayahe? Ibyo n'ibindi turaza kubisubiraho hano mu kiganiro. Dr. Vode rero nawe ni umuyobozi unakomeye, mu ndimi z'amahanga babita ba program manager. Abo ni abayobozi ba gahunda, nibyo umuyobozi wa gahunda Afriyanga cyangwa se Afrika Yanga. Ni umuryango ndimo ndabivuga ntyo kubera ko ari umuryango uhuriyemo indi miryango irimo urubyiruko. Urubyiruko rero tugiye kuvuga ubuzima bw'imyororokere. Urubyiruko uyu munsi nirwo twibaza ngo rufite ayahe makuru? Na internet, na y'ababyeyi, na ya mwarimu, na yandi. Evode araza kudufasha nawe muri iki kiganiro kugira ngo tumenye ayo makuru aboneka ate. Nshuti bakunzi rero muri hirya no hino, ndavuga ngo muraza gutanga ibitekerezo byanyu mukoresheje ubutumwa bugufi. Muraza ndetse no kuduhamagara ku mirongo ya telefone igaragara kuri screen zanyu cyangwa kuri televiziyo nkuko tubivuga, kugira ngo tuze kubana namwe muri kiganiro. Reka wenda ntangirane na Evode kugira ngo atubwire byonyine abajeni biyo bari kumwe cyangwa iyo miryango, mu by'ukuri guhura kw'aba bajeni intego ikomeye ni iyihe by'umwihariko ku buzima bw'imyororokere? Murakoze cyane Scovia. Nk'uko wari bivuze, Afriyane ni ihuriro rigizwe n'imiryango iyobowe n'urubyiruko, cyane cyane iharanira guteza imbere ubuzima bw'imyororokere mu ngimbi n'abangavu ndetse n'urubyiruko muri rusange. Impamvu iriho ni uko twabonye ko urubyiruko rugomba kugira uruhare mu guteza imbere ubuzima bw'imyororokere, haba kubona amakuru, haba kubona serivisi, ndetse no kureba ese ni ibihe bibazo nyamukuru urubyiruko cyangwa ingimbi n'abangavu bahura nabyo, kuko nitwe tuba tubyumva neza. Ahasigaye bitewe na gahunda zigiye zihari mu guteza imbere ubwo buzima bw'imyororokere bubareba, bakabasha kugira ijwi mu ishyirwaho rya gahunda zitandukanye, mu ishyirwaho ry'amategeko ndetse na politike z'igihugu, kugira ngo babeho mu buzima bwiza bubabereye, bitabaye ngombwa ko ibishyirwaho byose cyangwa se ibyo bakorerwa byose biba byakozwe n'abantu bakuru. Akenshi usanga iyo bikozwe n'abantu bakuru gusa nta ruhare rw'urubyiruko cyangwa se abo ba adolescent, usanga bitari youth friendly. Donc hajyaho gahunda zitandukanye, hakajyaho serivisi zitandukanye, ugasanga urubyiruko ntabwo ruzisangamo.
ntabwo rujya kuzisaba, ugasanga ni nabwo bahura n'ibibazo bitandukanye. urakoze cyane Vode. Madamu Dativa nk'uko yarabivuze, hari gahunda ziba zitandukanye. Komera uyu munsi kugira ngo mube mubasha kwakira aba bana b'abakobwa, mubakuraho ubundi mubabona mute? Murakoze cyane. Nk'uko watangiye ubivuga, Komera n'umuryango nyarwanda ukorera mu karere ka Kayonza, uvuga ngo n'abakobwa dukorana nabo muri ako karere, nabo muri ako gace k'icyaro. Uburyo rero tubabona, dukorana n'inzego za leta, dukorana n'imirenge, dukorana n'akarere, dukorana kugeza ku rwego rwo hasi rw'umudugudu, na cyane ko aribo baba bazi neza ibibazo bigaragara muri ako gace dukoreramo. Turababwira rero tuti twebwe nk'umuryango ukorana n'abana b'abakobwa, wita ku bana b'abakobwa, turashaka abana bari vulnerable, babyaye, abashaka kwiga ariko badafite ubushobozi. Muri iyo mikoranire rero niho tubabona, bakaza badusanga, natwe tukabashyiraho imirongo yo kubafasha. Wenda duhereye kubiga, tubafasha tubashakira ibigo biraramo kugira ngo ibibazo bahura nabyo nk'abana b'abakobwa biga bataha bigende bigabanuka, kuko akenshi usanga bigenda bituma bajya kuri risike iri hejuru yo guhura n'ibishuko. Hanyuma rero nabo babyaye tubashyiraho gahunda zibafasha gusubira mu buzima busanzwe, zibafasha kwigirira icyizere, bakumva yuko ibyabaye byarabaye, ariko se kandi birangirira aho ngaho, ese abana babo bo bazabasha kubarera gute? Ikindi kintu dukora mbona kirimo gufasha cyane n'abo bana, ni ukugira porogaramu ikorana n'ababyeyi babo. Dufata abana tukabahuza n'ababyeyi, tukabigisha indangagaciro, tukabafasha gukemura amakimbirane abari mu miryango, na cyane ko iyo umukobwa yamaze kubyara mu rugo hahita havuka amakimbirane. Ibyo byose rero byo kubaremamo icyizere cy'ejo hazaza nibyo Komera ikora, ariko ifatanije n'inzego zose za leta. Urakoze cyane. Utafatanyije n'inzego za leta, wenda nari ntanze ngo abantu babanze bumve murakora ikiri muri bande, noneho kugira ngo tuze turebe, dusubire ku kibazo cyangwa cyashingiyeho dutegura ikiganiro. Amakuru araboneka terero. Wenda ntarasubira kuri Vode, mubana n'aba bana b'abakobwa, mu by'ukuri usibye kuba yarabyaye, ariko amakuru ahari aho batuye, ababyeyi, ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, uri budufashe uyu munsi. Hari imvugo, umwana w'umukobwa gukora sex cyangwa w'ingimbi w'umusore ukiri muto bifatwa nk'icyaha mu bemeramana, bifatwa nk'ikinegu ku muryango. Kandi ibi bintu wenda Dr. aza kutubwira niba byikora cyangwa ari umuntu iyo batabikubwiye utabikora. Amakuru bo bayabona bate mu by'ukuri? Nidusubira ku buzima bw'imyororokere, wenda tuze kuvuga mu buryo burambuye, umukobwa kugira ngo yisange yameze amabere, umusore yibone yameze ubwanwa bwo haruguru n'ubwepfiriya, kugira ngo umwana w'umuhungu atekereze ko yatera inda, biba byagenze bite? Ayo makuru nandi akomokahe cyangwa bayabona bate? Murakoze cyane. Mu by'ukuri mvugiye muri context y'icyaro, na cyane ko ariho dukorera, kubona amakuru y'ubuzima bw'imyororokere biba bimeze nko kwirwanaho cyangwa abana nko kwishakashakira. Kuko ntanze nk'urugero mu bo dukorana muri Komera, abamaze kubyara, ubu ngubu usanga aribwo turimo kubigisha ubuzima bw'imyororokere. Ukabona hari etape cyangwa se step yasimbutswe, icyiciro runaka atagiriwe amahirwe yo kubona ayo makuru ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere ngo bimurinde icyo kibazo yaguyemo cyo gutwara inda igihe kitageze. Navuga rero yuko muri community yacu biracyari imbogamizi kugira ngo amakuru y'ubuzima bw'imyororokere atangwe, kandi atangwe ku gihe. Ababyeyi baracyafite niba nabyita isoni, niba nabyita umuco, niba nabyita imyumvire sinzi, ariko ni ibintu ubona bidasanzwe kubona umubyeyi yicarana n'umwana ngo amubwire uko ubuzima bwe
bw'imiyoborere cyangwa se body changes uko zigenda zihinduka, uko umubiri, yes, ihinduka ry'umubiri w'umwana w'umukobwa uko rigenda rihinduka, uko yari ameze afite imyaka 8 siko ameze afite 9 siko ameze afite 10 siko aho hose. Iyo umwana rero atabibwiwe n'umubyeyi yirwanaho. Ubwo rero navuga ngo mvuze muri rusange biragoye, ntabwo babona amakuru ku gihe kandi nyayo. Ariko ntanze urugero wenda rwacu nk'umuryango Komera, twebwe dufite uburyo tuyabagezaho. Urugero nk'abana b'abanyeshuri dufasha buri gihe muyageza ku bana bose, ubwo abahungu n'abakobwa muyageza. Twebwe cyane twibanda ku bakobwa. Kuki musiga abahungu kandi ari bo batera inda? Hari n'izindi porogaramu turi bugende dusobanura zihuza abahungu n'abakobwa, ariko cyane cyane twibanda ku mwana w'umukobwa, kuko iyo abashije gusobanukirwa akagira iyo knowledge yo ku buzima bwe abasha no kwifatira icyemezo. Ariko iyo atabizi ni hahandi usanga n'umuhungu amufatira icyemezo. Turabifite, dufite abana baduha amakuru bakatubwira bati twebwe iyo umuhungu asabye ko dukorana imibonano mpuzabitsina ambwira ni kinini ndi bumire nyuma wenda y'amasaha runaka cyangwa se mbere kugira ngo ntatwarinda, kandi ugasanga wa mukobwa we ntabyazi. Ubwo rero twege icyo dukora ni ukwimpawaringa wa mukobwa, tukamuha ubumenyi kugira ngo nagera muri cya gihe cyo gushuka, kuko tuzi hari n'ababashuka babarengeje imyaka, hari n'abari mu kigero cyabo, abashe kwibonamo igisubizo, abashe kuvuga ati okay, niba ari ugukora imibonano mpuzabitsina turi protege, agakingirizo uragafite, kugenda tubatinyura muri urwo rwego aba bamaze kubyara kugira ngo bitongera kubaho, kuko murabizi inshuro nyinshi yabyaye rimwe n'ubutaha kurikizaho. Ariko iyo tubahaye ubumenyi ku bijyanye n'imyororokere cyangwa se reproductive health knowledge, bituma babasha gutegura ubuzima bwabo neza, bituma babasha no gutegura uko bashobora no kurera n'abana babo ntibagumize kuba burden ku muryango wose. Navuga rero muri rusange amakuru aragoye, kuko ntago ababyeyi baribonamo ko ari inshingano zabo kugira ngo bicarane n'abana babo babasobanurire uko imibiri yabo igenda ihinduka n'uburyo bashobora kubyitwaramo. Ariko urimo uravuga uti ababyeyi ntibaramenya cyangwa ntibaremera. Dr. Evode, utekereza ko kuba ababyeyi batarafata inshingano, mwabajeni mukaba rimwe mugiye gufata inshingano, mugiye gufata icyemezo cyo kwirera, nkoresheje iryo jambo ko mugiye gufata inshingano, mugiye kwirera cyangwa kurera bamusumba. Uyu munsi niba uri kuri title uriho, uko biri kose hari ubumenyi wowe ufite uruta ubwundi musore cyangwa indi nkumi gukurikiye cyangwa wa mwana muto ubyiruka, mwe murafasha mute kugira ngo bayabone amakuru? Scovia, urebye mu muryango nyarwanda dufite ibibazo navuga ko birasana no muri Afurika yose, aho usanga bitandukanye n'uburyo mu bihugu byateye imbere bigenda bikorwa. Uyu munsi wa none dukeneye ko umubyeyi yigisha umwana we ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, nyamara ugasanga iyo usubiye mu gihe nabo bari abana cyangwa se urubyiruko nkatwe, ntabwo bigeze babona amahirwe yo kubyiga cyangwa se ngo babone ayo makuru yo kuba batanga ku bana babo. Ariko turabona situasiyo dufite, ibibazo igenda dutera, ntabwo twaterera iyo. Icyo gihe rero bisaba ko abantu bose bahagurukira icyarimwe. Ibyo dukora ntabwo bivuze ko tugiye gusimbura uruhare rw'ababyeyi, ariko ni ukugira ngo tubijyanire rimwe, turebe icyo nakwita gapu cyangwa se icyuho dufite mu babyeyi, ni gute twakiziba. Ese ni gute noneho twabasha noneho no kuzamura imyumvire y'aba babyeyi cyangwa se n'ubumenyi bw'aba babyeyi, ni gute twakoresha inzira zitandukanye abo babyeyi bakoherezamo abana babo kugira ngo bigishwe. Kuko urebye nk'ubu ngubu navuga ko hari channel zitandukanye zishobora gusimbura kuba umubyeyi yakwigisha umwana we direct mu rugo, mu gihe umubyeyi atarakira ko agomba gutanga ayo makuru. Hari ababa bayazi bakaba bagira isoni zo ko yababwira batarafungukirwa, hari n'ababa badafite noneho ibyo kubabwira. Abo bose babimenya gute? Iyo urebye
usanga dufite nk'imigoroba y'ababyeyi ahanga byahindutse byagiye ku migoroba y'umuryango cyangwa w'ababyeyi ariko iyo turi kureba nkatwe iyo twicaye tukareba ese ni gute niba wenda umuryango uyobowe n'urubyiruko udashobora kugenda ngo wigishe abadoresenti bose bo mu karere wenda ka Gasabo ni gute dushobora gutekereza innovation yo kugira ngo abo bana bose bakeneye ayo makuru bige nubwo ababyeyi babo bafite barriers zitandukanye zo kuba babigisha. Tukavuga tuti reka turebe politike y'igihugu y'umugoroba w'ababyeyi yatangijwe wenda na Mije Prof hamwe na Minaloc. Tukavuga tuti ni gute noneho twa transforming iyo migoroba y'ababyeyi igahindukamo channel yo kuba yatangirwamo amakuru. Icyo gihe biba chance nini iyo batumiyemo urubyiruko ugasanga ruhuye n'umubyeyi bakaganirira aho ngaho, hari wenda umustafu waturutse mu umwe muri iyo miryango y'urubyiruko yagiye kubasobanurira aba bana bakeneye amakuru. Ntago ari kirazira gutanga amakuru ku umubyeyi aha amakuru y'ubuzima bw'imyororokere umwana, bakaganirira aho ngaho hanyuma bagera iwabo mu rugo, cya kiganiro cyatangiriye hahandi gihita gikomeza. Hanyuma hakabaho n'icyo nakwita aba peer educators bashobora kuba urubyiruko cyangwa se bakaba n'ababyeyi bakuru babisobanukiwe, ku buryo n'umubyeyi aramutse agize ikibazo mu rugo cyangwa se wa mwana agize ikibazo mu rugo ku buryo umubyeyi adashoboye kumuha ayo makuru ashobora kugana aho ngaho. Ni ukuvuga ngo dusa n'abakoresha channel zisanzwe ziriho ariko tukongeramo icyo nakwita innovation cyangwa se guhanga udushya mu kugira ngo abo bana babashe kubona amakuru. Ibyo byose bijyana naho urubyiruko rugiye rugeze cyangwa se izo ngimbi n'abangavu bagiye bageze mu myumvire, kuko uyu munsi niba dufite wenda iterambere rya internet, imbuga nkoranyambaga, turatekereza nabyo ni gute tuzishobora kubikoresha kugira ngo dutange ayo makuru. Hari imiryango itandukanye dufite ubu ngubu bafite chaîne zitandukanye zo kuri internet zitanga ayo makuru, ku buryo umwana wenda ugize amahirwe yo kuba afite nka smartphone ashobora kugenda agakoresha nka application runaka itanga ayo makuru yakozwe n'urubyiruko bagenzi be, ariko ikabitanga amakuru yizewe. Tugakoraho cya kintu cyo kuvuga ngo urubyiruko rurakoresha ikoranabuhanga cyangwa se imbuga nkoranyambaga bashaka amakuru abayobya. Icyo nacyo cyari ikibazo duhura nacyo, ugasanga umwana agiye mu rugo ahuye n'umubyeyi nyamara afite yumva arusha, akavuga ntago naganira n'umubyeyi kuko mfite amakuru menshi kumurusha, n'ubundi nta kintu arambwira, ariko ugasanga pourcentage nini ya makuru afite ni amakuru adakwiriye amuyobye. Icyo gihe rero solution imwe muri solution dutanga ni ugutekereza ese niba urubyiruko bagenzi bacu cyangwa se ingimi n'abangavu bafite ibibazo byo kuba hari aho bumva ko bamaze kugera mu kwishakira amakuru kandi tukaba tuzi ko bashobora kubona amakuru menshi abayobya, ni gute duhangana n'icyo kibazo twebwe nk'urubyiruko? Kuko umubyeyi utazi amakuru umwana ashaka kuri izo mbuga nkoranyambaga zose ntago ashobora kujya gutekereza, niba atabizi neza ntago ashobora gutekereza n'ikibazo ngo ashake igisubizo kirambye. Dr. wenda dusa nkaho turimo navuga ngo tugiye kujya muri iki kiganiro, turimo turavuga imvugo zacu muri kiganiro, turasa n'abarimo kuvuga polisi cyangwa ibyakabaye biba uko amahame akwiye kuba ameze. Ariko iyo dusubiye ku buzima bw'imyororokere kaduha amahirwe abajene badukurikiye nonaha cyangwa n'ababyeyi bashaka kubona aya makuru, ikintu gikomeye kirimo gushakwa ku mbuga nkoranyambaga, kirimo kwibazwa n'abajene, kirimo gukomokaho kubyara igihe kidashyitse kuri aba bana b'abakobwa, kirimo gutera inda kuri uyu mwana w'umusore atarakwiye kwitwa papa nawe ari umwana, n'ibindi byinshi bishamikiye kuri ibyo n'imibereho y'aba bana babakomokaho. None ndimo ndibaza ubundi Madame Dative, umwana umuntu akwiye kuba akora sex angana iki cyangwa akwiye gukora imibonano mpuzabitsina ryari? Igituma mbajije iki kibazo,
hari igihe kuko ntateze kuzaza ngo abwire nyina cyangwa musaza we nka dogita amubwira ati ko numva nshaka kuko yamubwira ateguko ibyo bishitani babyita ibishitani. Ibi bintu byitwa ibishitani kandi mukuru we yajya kurongorwa batumaho inshuti n'abavandimwe ibirori bikaba, kuki mukuru we bitaba ibishitani we byamugeraho bikaba ibishitani? Icyo kintu nicyo nshaka ngo dushingiyeho twibaza, umuntu akwiye kuba akora imibonano mpuzabitsina ryari kandi ate? urakoze cyane. Mu by'ukuri umbajije ikibazo cyiza ariko kinakomeye, kuko ubundi bitewe n'umubiri w'umwana uko uteye, kuva hagati y'imyaka 8 na 15, hagati aho ngaho umubiri ushobora guhinduka, umuntu akaba yajya mu mihango. Ndavugira cyane abakobwa kuko nibo cyane ntacyo dogita nawe nkorana nabo, hanyuma ubwo abakobwa mutega amatwi kwa dati. So rero igihe cyose umwana w'umukobwa yagiye mu mihango ntabwo ari itegeko ngo akore imibonano, ariko tubishingiraho kuko tuba tuzi ko aramutse ayikoze ashobora guhura na problème runaka, ashobora gutwara inda, ashobora kugira gute. Ntabwo rero nakubwira ngo ni ihame cyane kuvuga ngo ni hagati y'imyaka n'iyi, ahubwo bishingira ku gihe uko umubiri w'umwana w'umukobwa ugenda uhinduka, kuko nuko ugenda uhinduka ni nako n'umubiri we ugenda winjira mu gushaka imibonano mpuzabitsina. Ariyo mpamvu muri kwa basobanurira no gutanga ya makuru y'ubuzima bw'imyororokere agomba gutangira kare, hakiri kare, uko umubiri w'umwana uhinduka. Umwana amabere arameze, ese umusobanuriye ute? Kuko we arabona umubiri uhinduka ariko nta kindi azi kirenze aho ngaho, arabona taye ziraza, ntabwo azi ibirenzeho. Wowe uramusobanurira gute? Rero bitewe n'imihindukire y'umubiri w'umwana w'umukobwa niho tuzaniramo inyigisho zo kugira ngo abana babe maso, bamenye imihindukire y'ubuzima bwabo, babe careful, kuko ikintu icyo ari cyo cyose cyamubaho kuko yamaze kugera muri cya gihe cyo kujya mu mihango. Ari nayo mpamvu mvuga ngo ubundi umubyeyi ahora abona umwana ari umwana. Niyo mpamvu ngewe nkora mbwira ababyeyi muri gahunda tugirana zitandukanye, nkababwira nti mujye mutinyuka muganire n'abana banyu, kuko umwana ntabwo azaza kubwira ngo ngewe ngo nkora sex cyangwa nkora imibonano mpuzabitsina. Ariko wowe iteka nk'umubyeyi ugomba gukereye umwanya uko ureba agenda ahinduka, nawe ukicarana nawe. Ariko warabibonye ko usigaye uri munini hasi, uzi impamvu? N'urugero, uzi impamvu hano mu gituza hagenda hiyongera, nawe akagira amatsiko yo kumenya se kubera icyo umubyeyi wanjye ambwira ibi ngibi, ese ni ukubera iki? Kuri kwa gukiriyetinga moment yo kuganira nawe, niho umubwirira ko, niho umenyera ko yagiye mu mihango, niho umenyera kumubwira ibyo agomba kwitwararika muri cya gihe cye cy'ibihindukire y'umubiri we. Rero navuga ngo hagati y'iyo myaka 8 na 15 ubushake buba bwabonetse. Urakoze cyane dogita. Ubushake bumaze kuboneka rero, wowe na bagenzi bawe, urubyiruko rutandukanye, mufata gukora imibonano mpuzabitsina nk'iki? Mubifata nk'iki? Nk'ikintu gikenewe, nk'ikintu mwita ko ari amakosa y'uwagikoze, nk'ikintu mwita iki? Mbere yuko tuza kureba ingaruka, mu cyita kimwe. Gukora imibonano mpuzabitsina, reka ubundi ntago ari ikintu cyakagombye kuba defined cyangwa se cyakagombye guhabwa ubusobanuro na societe. Ngendeye ku kibazo cyane cyane warubajije mbere, waruvuze ngo umuntu akwiye kuba akora imibonano mpuzabitsina ryari. Umuntu akwiye kuba akorera imibonano mpuzabitsina igihe yiteguye, yumva ko nta kibazo biri bumugireho. Societe ntago ariyo igena igihe umuntu akorera imibonano mpuzabitsina, kuko gukora imibonano mpuzabitsina ni uburyo biva mu bushake bw'umubiri, cyangwa se biva mu buryo umubiri ukora ndetse unateye. Iyo hatabayeho imisemburo iva mu mubiri, umubiri utanga utegeka wenda imyanya ndangagitsina ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ntabwo umuntu yashaka gukora imibonano mpuzabitsina.
ibyo rero ntabwo ari ibintu umubyeyi w'umwana azajya kubwira umubiri we ngo witange iyi misemburo ijya gutanga ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Bivuze iki? Umwana wese yakagombye kuba agitegurwa kare cyane. Ubundi guhabwa amakuru cyangwa se kwigishwa byakagombye kuba nka mujya mubona filime z'uruhererekane cyangwa se amakinamico y'uruhererekane. Kwigishwa cyangwa guhabwa amakuru nabyo niko byagakwiye kugenda. Abantu bakunda gukora debate yo kuvuga ngo ese ni ryari umwana yagakwiye gutangira kwigishwa. Umwana mutoya w'imyaka 2 utangiye gukora guca akenge, abaza iki n'iki agira ute, uwo nguwo nawe afite amakuru ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere yakakwiye kuhabwa, kubera ko usanga hari abana bo muri icyo kigero bafatwa ku ngufu rimwe n'abakozi n'abandi bantu batandukanye, ugasanga bamufashe ku ngufu ariko akaba adashobora kuvuga ikintu na gito kubera ko umubyeyi we nta kintu yigeze amutoza kijyanye n'icyo ngicyo ngo avuge ati wenda aha n'aha ntihazagire uhagukora, nihagira uhagukora uzazumbwire. Izo nazo ziri muri step zo kumenya ngo ese umwana wo ku kigero iki n'iki namubwira iki. Umwana agakura akajya mu mashuri atangiye gukina gukina iby'abana. Urabona abana bo mu myaka 5, 6 barajya gukina iby'abana ngo umwe yabaye papa undi yabaye mama, bakaryama bakagira ute, bigatangirira aho ngaho. Hashira igihe ukazasanga umwana yafashwe ku ngufu akaza kwicecekera, yasambanyijwe nyamara wowe ukazabibona byararengeranye. Mwagiye mubona hari abana bagiye babyara bafite imyaka 9. Uwo mwana sosiyete iramutse ivuze ngo umwana atangire kwigishwa afite imyaka 12, uwo mwana wagize imyaka 9 akabyara nta mahirwe yari kubona yo kuba yarigishijwe. Niyo mpamvu ntago sosiyete ariyo ishyiraho igihe runaka umwana akurira. Umwana akwiye kurerwa stage by stage, umwaka ku wundi, yigishwa, ahabwa amakuru akeneye kugira ngo atagira ikibazo. Ahabwa amakuru akeneye kugira ngo atagira ikibazo. Ubwo narimbajije igituma nabazaga ikibazo kivuga ngo akwiye gukora imibonano mpuzabitsina ryari. Ibi bintu mu muryango nyarwanda by'umwihariko mugari, tutagiye kureba mama dativa runaka ubyumva nkawe akaba afite uburyo ashobora kureramo abana nawe kubera ubundi bumenyi bwihariye yifitiye, ariko turebe mu ishusho y'umuryango, umwana w'umukobwa cyangwa w'umusore, umukobwa iyo yatewe inda yitwa ko nta bwenge afite. Umuhungu yayitera bakavuga bati urakagabo sha. Izo mvugo n'ubwo buryo bukoreshwa nk'uko wari ubisobanuye nta munsi. Ariko se koko mu by'ukuri dati iyo urebye ubona imiryango y'abanyarwanda ishobora kuvuga gukora ibyo Dr. avuga, ishobora ku buryo umwana niba urimo umukarabya ari umwana w'umukobwa ukamubwira uti nihagira ugukorera, bakoresha terime zitandukanye ariko kugapipi uzambwire. Uwo ni wa mwana udashobora gusobanurira icyo gitsina cye, utamubwira izina ngo amenye ngo niki, kubera bakabwita utuzina. Ubona umuryango dufite noneho ushobora gutinyuka guhera kuri uyu mwana w'imyaka 2 umubwira utyo wa mwana watangiye kubwira ngo ntumena ayo mazi, ku buryo nabyo bimubwira agakura akazajya kuba wa mukobwa cyangwa wa mugore. Murakoze. Jewe navuga yuko byashoboka, ariko nukwiga. Nshingiye yuko uko twabayeho mbere ntabwo twari tuzi yuko bishoboka yuko umwana w'imyaka 2 yafatwa, bishoboka ko yahohoterwa, ariko uko isi igenda ihinduka turabibona. Rero icyo mvugira yuko bishoboka nuko mfatiye ku rugero nko ku bana b'abakobwa babyaye dukorana,
hari abana babyaraga cyangwa se babyaye ababyeyi bahita babirukana mu miryango yabo, nk'uko watangiye uvuga uti umwana w'umukobwa arabyara bikaba ishemu ku muryango, bikaba igisebo, bikumvikana yuko nyina atareze neza, bikumvikana ko mbese nyine igikuba kigacika, nyamara kandi umuhungu byabaho bakanamurundarunda rwose ukabona nta kibazo gikomeye cyabaye. Ariko nyuma yo kubaganiriza abo babyeyi, kubumvisha yuko umwana akiri umwana wabo, bagifite inshingano zo kumurera n'ubwo yabyaye, ayo makimbirane yagiye akemuka, abana babasha gusubira mu rugo iwabo. Ubwo nimvuga abana mwumve teen mothers, abana babyaye igihe kitageze. Mpita rero mbona ko bimpa ishusho y'uko mindset yahinduka igihe cyose abantu babigize ibyabo, igihe cyose tubonye ko ikibazo gihari, kandi tukarushaho kwigisha sosiyete yacu yuko ikibazo kirahari. Umwana w'imyaka 2 yafatwa, umwana w'imyaka 2 yahohoterwa, uwitatu se no kuzamura. Ababyeyi bakabimenya, bakaba aware, bagakanguka. Hari ikintu kibaho ukabona n'umubyeyi arikanze. Wigeze kuvuga ngo kugapipi, ngo sinzi hari n'ababwita ubunyoni, ahubwo jewe numva abantu babivuga bakabivuga, kuko umwana ntabwo azatandukanya agapipi n'utunyoni n'utunyenyeri, nabwo burimo mu confusing. N'urugero ngiye nkavuga ngo nshingiye kuri example nari mbahaye ya changing mindset with time, ibintu byose ni ukubyiga, ni ugukora ubukangurambaga, ababyeyi bakaba maso, wazana umukozi w'umuhungu mu rugo ufite umukobwa, ukumva ni inshingano zawe kugira ngo uganirize umwana, umubwire uti uyu muntu nubwo tumwita anko ariko ntabwo ari anko, witware gutya. Niba ari umukobwa wazanye, tubona n'abakobwa basigaye bafata abana b'abahungu ku ngufu, ukamuganiriza ukamubwira uti nihagira ufata ako kantu twita agapipi kakareka kwitwa agapipi, kuko agapipi ejo bazaza bamubwira akanyoni, bamubwira imodoka, bamubwira ibiki, bicankaranisha ngo. So rero concludinga, ngewe mbona yuko bishoboka habayeho kwigishwa, ariko tukabigira ibyacu twese, inzego zose, yaba ari abikorera, yaba ari ku rwego rwa leta, twese tugahaguruka tukigisha ababyeyi, tukababwira kuba maso, kuko nabo bararangaye. N'umwana ashobora kumara n'iminsi ninga yarafashwe ku ngufu utabizi, uri umubyeyi uri mu rugo. So rero jewe navuga yuko bishoboka. Uravuga ko bishoboka. Dr. Vode arimo aravuga, Madamu Dative aravuga ngo birashoboka, ariko noneho hari imvugo ikoreshwa n'abantu batandukanye, abana b'ubu nabo ninde udafite icyazi. Iyo bavuze ngo abana b'ubu ntacyo batazi, ati nubwo mwumva ngo bamusambanyije afite imyaka 17, ukumva abantu bose baravuga ngo gihe yahereye uriya. Izo mvugo n'izindi zisobanura ko abana bafite amakuru menshi, ahubwo wenda ari ryabo n'ibindi byose bibatwara kuba bashobora kugera aho bahohoterwa. Scovia, nta gisobanuro na kimwe gikwiriye kubaho cyo kuba umwana yasambanyijwe. Umwana wasambanyijwe nuko haba habayeho icyaha, haba hanabayeho irresponsibility y'uwamusambanyije, utakaza inshingano. Ibyo ngibyo biragaruka ku muryango nyarwanda muri rusange. Dukwiye kureka kujya dukora wenda reaction ku kintu cyabaye gusa, aho kugira ngo turebe uburyo twakumira icyo kintu kiba cyabaye. Ugasanga nyine turimo turatanga impamvu, turashaka impamvu z'uko icyo kintu cyabaye. Ngira ngo umuryango nyarwanda ubu ngubu ufite amahitamo abiri. Iyo turi kwasesinga cyangwa se kurebera hamwe impamvu muzi z'ibi ngibi byose tubona, abana baterwa inda, abana bahura n'ubwandu bushya bw'agakoko ka sida, gatera sida, abahura n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina kubera ko basambanyijwe, cyangwa se kubera ko basambanye na bagenzi babo, usanga akenshi ntago haburamo ibintu bibiri: umuco nyarwanda,
hanyuma n'imyemerere y'amadini. Uyu munsi umubyeyi afite guhitamo gutsimbarara kuri ya mahame y'umuco nyarwanda yo kuvuga ngo kirazira kuvuga ibi ngibi, kirazira kwigisha umwana kumubwira ibishitani sinakubwira, undi ati reka mu idini yacu kirazira kubwira umwana ngo ashobora kujya gukoresha agakingirizo, ashobora gukoresha iki, cyangwa hari n'ababibuza kubyigisha ubwabyo bakumva ko ari icyaha. Ufite guhitamo kuba wakwigisha umwana wawe cyangwa se kubona umwana wawe yatwise, kandi nzi neza ko nta mubyeyi wahitishamo kubona umwana we yatwise no kumuha amakuru. Ibiziramutse ari situwasiyo ebyiri, yahitamo kumuha amakuru. Impamvu ni iyihe? Nuko abakibona wa mwana icyo kintu kitaramuzaho. Aramutse abonye wa mwana we yatwise, araregreta akavuga ngo iyo nza kuba narakoze iki ngiki. Uvuze icyo ndibaza, aba bana batwara inda, aba bana b'abahungu baterwa inda cyangwa bashobora gushuka bakageza aho bamusambanya ubwo atabasha kuhikura, nubwo wenda uwamushutse cyangwa wamusambanyije tutarimo kumworohereza icyaha tuvuga ngo n'uwo yashutse byoroshye, ariko uriya mwana iyo afite ubumenyi bwe abasha kwirwanirira mu gihe atarabona kumukiza, niba n'umusambanya yatakaje inshingano zo kumurinda nk'umwana. Aba bana usanga ari uko nta makuru bafite ko umugabo kuryamana n'umugore bibyara ingaruka, za ndwara wavugaga, gutwara inda n'ibindi. Yego, reka twumve Dative. Murakoze cyane. Jewe ibyo ngibyo nibyo mbamo, kuko nkorana n'abo bana b'abakobwa bari mu mashuri kuri prevention, kuko ntabwo dukorana n'ababyaye gusa, dufite na gahunda yo gukumira. Iyo tugeze ku isomo ry'ubuzima bw'imyororokere, ukareba ibibazo abana batubaza, kuko dutanga umwanya wo kugira ngo umwana abaze ikintu cyose adasobanukiwe ku bijyanye n'umubiri we, usanga nta makuru baba bafite. Babaza nk'ibiki Date? Icya mbere barabaza ngo umuntu ashobora gutwara inda ari mu mihango, urumva? Akakubwira ati ese umuntu ashobora kuryamana n'umugabo nyuma y'iminsi 3 agatwara inda, ese ako kanya birashoboka? Urumva? Ukabona nta makuru na makeya bafite. Abo ni babandi bakiri bato turimo gukumira kugira ngo zanda zimburagihe zitazabageraho. Noneho icyo aho ni n'urwo rugero nkuhaye, ishusho baduha bitwereka ko nta makuru bafite. Baranabaza mukaba mwana marana amasaha ngahe bakibaza ibibazo babisubiramo, bikakwereka ko ubumenyi ntabwo bafite. Noneho wajya kuri bariya bamaze kubyara, kuko nabo turabigisha kuboneza urubyaro kugira ngo ibyabayeho bitazongera kubabaho, kumenya yuko hari indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, za HIV, za imitezi irahari cyane, barabohoka bakatubwira. Ukabona yuko badafite ubumenyi kuri icyo kintu, bakatubwira batese iyo umuntu agiye muri family planning agafata akaboneza urubyaro, bavuga ko atazongera kubyara, bavuga yuko atazamera nk'uko agomba kumera, bakabivugaho, mbese babifiteho amakuru ahabanye n'ukuri. Rero mu by'ukuri amakuru ntayo bafite. Turacyasabwa kwigisha ibintu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kugira ngo abana basobanukirwe. Najya no gufata icyemezo agifata avuga ati okay, ngiye gukora iyi mibonano, ariko ndayikorane, ifite ngaruka ki ku buzima bwanjye bwa vuba ndetse n'ubw'igihe kirekire. Wari wigeze gukomoza ku kintu kijyanye n'imyemerere, sinzi wanuvuye ukivuzeho. Mu bihe byatambutse abantu bemera Imana cyane ntabwo byaboroheraga kuvuga kuri ibi bintu, ariko from my experience kuri tele dufite n'abana bari mu nsengero kandi batwara inda, yewe n'iyo mibonano bayikora.
icyo rero nabivugaho ni uko abanyamadini n'amatorero bakwiriye gutinyuka bakabwiza abantu ukuri. Yes, icyambere inshingano yacu nk'abantu b'abakozi b'Imana ni ukubwira abantu ko ari icyaha, bifate abana, ariko n'uwo binaniye tumwereke indi nzira, kuko azabura agakiza buri juru, abure no kugera ku ntego ze ari kuri isi, abure byose, umubure muri byose, ube rero utakaje umuryango twifuza nk'abanyarwanda. Dati urimo uravuga ngo niba nkumvise neza uti pasiteri abwira abantu ati mwifate, ariko mwirinde icyaha. Yego pasiterine, mwirinde icyaha, mukizwe, mwitegure kujya mu ijuru. Ubwo ntazi umunsi abantu bazagirayo. Noneho ariko pasiteri muvuga butumwa padiri se asoza avuga ngo niwumva kwirinda icyaha byanze, irinde ibyago bibera mu isi. Abanyamadini aho ntibaza gufatwa, tubonye nka pasiteri w'igihangange muri babandi tumenyereye twese tuzi bafite amazina, cyangwa padiri yigisha ibyo bintu, cyangwa se ntibavuga bati noneho amadini yadutseyo arahamagarira abantu gukora imibonano mpuzabitsina. Icyo kintu uragitekereza ute Evode ubonye pasiteri abwiriza avuga ati rwose? Ntekereza ko ikibazo ni n'ikibazo gikomeye ku isi hose, nta nubwo ari na hano mu Rwanda gusa. Dufite ikibazo gikomeye cy'uko usa naho ubona abanyamadini babaye abaganga, cyangwa se babaye aba health care providers, abita ku buzima. Usanga arareba roho, ubwanjye mbita abaganga ba roho, ariko arareba roho akanareba ubuzima. Ntekereza ko misiyo yaba afite ni ukurohora ya roho mu gihe wenda yarohamye, cyangwa se mu gukora ku kintu wakwita ubukristo. Ariko se ni gute dushobora gufata umuryango nyarwanda tuka-expectinga ko ugomba kujya mu bwato bumwe? Ngira ngo religion ni kimwe mu burenganzira bwa muntu. Umuntu ashobora guhitamo kugira religion cyangwa se agahitamo kutayigira, kugira idini. Idini cyangwa iki, ashobora guhitamo gusenga cyangwa kudasenga. Ese niba wenda gahunda runaka uyibangamiye kugira ngo abantu batayibona nk'uko bikwiriye, nyamara ufite igice runaka cy'abayoboke bawe, cya gice kitari abayoboke bawe bo barabaho bate? Ese niba umubyeyi ari umukristo, umwana we adashaka guhitamo iryo dini, kuki amuhatira kuba yajya mu idini, nyamara bikaba byamuvutsa amahirwe yo kuba yabona izindi serivisi ubuzima bwe bukeneye? Ngira ngo ni ibintu tugomba gutekerezaho, hanyuma tukareba uburyo tubalansinga imyemerere ariko tutabangamiye ubuzima bwa muntu. Bikunda kuba ugasanga twagiye mu nama batumiye abanyamadini, ugasanga wenda ni abaganga baraha bahisemo ikintu runaka, baratanga impamvu runaka, ariko umunyamadini agahaguruka ngo iki kintu ntitucyemera kuko ari icyaha. Uyu munsi serivisi zijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, serivisi apana amakuru, ntabwo zitangwa mu mavuriro y'amadini. Kandi iyo urebye mu mavuriro y'amadini mu Rwanda dufite, kuboneza urubyaro mu buryo butari kamere, butari kamere, ntabwo bitangwa. Noneho iyo bigeze ku ngimbi, abangavu n'urubyiruko, biba ikindi kibazo gikomeye cyane. Kubera niba wenda n'uwashyingiwe, ariko wa muntu utarashyingiwe baba bamubonera mu ndorerwamo y'icyaha. Kandi ntabwo wakagombye kureba umuntu uje kukwaka serivisi y'ubuzima mu ndorerwamo y'icyaha mbere y'uko umutabara ngo umufashe umuhe ubutabazi akeneye. Kubera ko uyu munsi niwanga kumuha serivisi, nyuma y'iminsi 3 akaba yarengeranye, aratwise cyangwa yanduye virusi itera sida, nyuma uzarwana n'ingaruka zo kuba yatwise, n'ingaruka zo kuba yanduye virusi itera sida, hanyuma wongereho no kurwana na za ngaruka z'icyaha warebaga mbere. Ese koko birakwiye kuba
twareka abantu bakarohama donc mu ngaruka z'ubuzima buri fizike, kugira ngo kubera ko barohamye no mu ngaruka z'ubuzima bwa roho, nibyo bintu tugerageza kubalansinga. Bakunda kuvuga ngo roho nzima ngo turi mu mubiri muzima. Ese ni gute niba wenda umuntu agize roho itari nzima, nubwo njyewe ntabwo ari byo, ntabwo ndi pasiteri cyangwa padiri ngo ndacira umuntu urubanza, ariko ntabwo kuba umuntu yakoze icyaha bikwiye kuba intandaro zo kuba atagomba kubona serivisi z'ubuzima akeneye. Ibyo birajyana n'ibintu bibiri. Iyo urebye cyane cyane bigendeye ku muco nyarwanda cyangwa se no kuri iyo myemerere y'amadini, usanga igishyirwa imbere, bamwe muri abenshi bashyira imbere ngo umwana, ingimbi n'abangavu n'urubyiruko bahabwa amakuru, ariko ugasanga bagarukiye ku makuru gusa. Ese uwamaze guhabwa amakuru ayamaze iki? Akeneye serivisi. Kuki serivisi akeneye donc zitaba availed, zitajya ahagaragara, zitaboneka kugira ngo nazikenera agiye izo serivisi urimo usa n'uvuga n'izihe? Urumva, reka dutangire ku kintu kimwe. Urubyiruko ruri sexual active, rukora imibonano mpuzabitsina cyane. Imwe mu mpamvu ibishyigikira, mu 2016 abana bari munsi y'imyaka 18 ibihumbi 16 mu Rwanda hose baratwise. Mu 2017 hatwise 2017 birengaho. 2018 hatwise hafi ibihumbi 18. Mu 2019 hatwise ibihumbi 19,600 gutyo. Yego. Ejo bundi muri 2020 bakoze assessment, hari assessment yakozwe yanasohotse muri New Times, bavuga ko mu karere ka Bugesera konyine hatwise abana bari munsi y'imyaka 18,560. Muri Rwamagana hari 150, ariko ubwo iyo ni imibare. Iyo mibare urimo uvuga nitangwa n'ibigo by'ubuvuzi, kuko abana baba babyariye kwa muganga. Abatahabyarira si n'icyo gusa, iyo ngiyo ni imibare mikeya mubiboneka. Ese kuko ntabwo umwana wese ukoze imibonano mpuzabitsina, umuntu wese katuvuga umuntu wese ntabwo ukoze imibonano mpuzabitsina ntabwo ari katwita. Hari abana baba banduye indwara zitandukanye bataba reported, hari abana baba banduye virusi itera sida bataba reported, hari n'abayikora bakagira imana ntibandure ntibanatwite, ariko abo bose baba bari kuri risk. Ibyo ngibyo ni ishusho ikwereka uburyo abana bari munsi y'imyaka 18 bakora imibonano mpuzabitsina. Ibyo ngibyo biraduha kubaza buri wese udukurikiye, ese koko aba bana bakeneye serivisi zirimo kuba izimufasha kuba yakwirinda iyo nda mu gihe amaze gukora imibonano mpuzabitsina? Hari ibinini bitangwa iyo umuntu amaze gukora imibonano mpuzabitsina akaba atatwita mu gihe cy'amasaha 72. Hari ibyo ahabwa akaba atakwandura virusi itera sida mu masaha 72. Ibyo byose umwana utahawe amakuru kuri serivisi zihari ntago azamenya aho ajya kubikura. Nanamenya aho ajya kubikura, urasanga hari stigma iri muri sosiyete. Umwana wa kanaka araje gusaba serivisi, ugasanga uwayimuhaye agiye amuvuga hirya no hino ngo uriya mwana ni umusambanyi. Ikindi, ubwo aho ni ku ruhare rwa sosiyete. Serivisi zirahari, ariko sosiyete ntishaka gutobora ngo ba bana bashobora gukenera serivisi ibaha amakuru y'aho bashobora kugana izo serivisi, cyangwa se haveho na stigma
stigma ni tubyite akato akato ko kuba uwo mwana yajya kwaka izo serivisi bigatuma bimubera intandaro zo kwanga kujya kureba iyo serivisi akeneye. Hari n'ikindi gikomeye cyane tumaze igihe kigera ku myaka 3 irenga dukoreraho ubuvugizi, ntago ari kuri side y'abaturage gusa cyangwa se abagenerwabikorwa, kuri side ya leta usanga amategeko ahari ubu ngubu yemerera abo bana serivisi, aravuga ngo uwo mwana ashobora gushaka kujya kureba iyo serivisi ariko afite uruhushya rw'umubyeyi, afite uruhushya rw'umurera. Ese muri iki gihugu ni abana bangahe ashobora gukora imibonano mpuzabitsina nonaha nyuma y'isaha cyangwa se mu masaha 28 akaba yamaze gushyikirana n'ababyeyi be ababwira ati ibi nibi byambayeho mumfashe njye kubona izi serivisi? Turacyafite urugendo rurerure rwo kugera aho ngaho, ariko amategeko yacu y'igihugu yakagombye nayo kubatanga environment abo bana bajya kwakamo izo serivisi batabashije kujya guca umwana wa Scovia yamuciyeho cyangwa aragiye muri salo arebye ukuntu Scovia ameze ati noneho mbimubwiye yanyica. Ntago mbivuga, atabivuga bikamuviramo iki? Gutwita, kwandura virusi itera sida. Uravuga ku mategeko ngira ngo abantu bibuka mu minsi yashize hari itegeko mu nteko nshinga amategeko ritabashe gutambuka ryavugaga ku kuboneza urubyaro ku bakiri bato cyangwa ku bangavu. Abantu bakavuga tuboneza urubyaro, bati muhindura inyito ntibibe kuboneza urubyaro, bibe kwirinda gutwara inda mu gihe batarateganya. Abandi bati mu guhamagarira abana gusambana bakiri bato n'ibindi. Nidusubira no kubijyanye ngira ngo muzi ibinini bikunze kuvuga ko bakoresha cyangwa bikoreshwa nk'uko bivugwa bigurishwa muri farumasi, ntabwo biba muri centre de santé, bishobora gutuma umuntu adasama muri ya masaha bavugaga. Ikinini kikagura 10,000, ariko amakuru ahari nuko iki kinini uyu mucuruzi ukirangura wo kuri farumasi akirangura amafaranga agera ku 2,800. Akigurisha ayo mafaranga kuko azi ko ababigura ni bake, kandi nuje kukigura ni wa muntu uri mu ntege nke utabasha kuvuga ngo oya ngabanyiriza, nta yandi uvuga ngo agurisha umuti ugurwa n'umuntu usigaye nta mahitamo yandi. Wakwibaza mu biciro by'imiti batashyira ku isoko, uyu muti wo iyo ugeze ku isoko wikuba inshuro zirenze 3 kandi ni umuti mu yindi. Ibyo ni ibintu byinshi ngira ngo abadukurikiye bashobora kuzatekereza bakibaza bati n'abakora ubuvugizi cyane ngira ngo HDI yigeze bivugaho ku cy'umuti kinini nk'icyo use n'ubwo ngo iki ni nko kuvuga ngo ibyo kurya umuntu washinze restaurant akavuga tubwo ari ngiye ifite ino umuntu udafite 10,000 ntiyinjira kurya kuko mushonje wakwemera ukayamuha yose ukazagenda n'amaguru nubwo haba hari imiti cyo kugira ngo uzirinzara ukazavuga kambe ngende ibindi nzabamenye bikurikiye. Ibyo ni ibintu byinshi bitandukanye kuri serivisi mu karere ka Kayonza kimwe n'utundi turere mu Rwanda. Haje icyo bitaga icyumba cy'umukobwa ku ishuri ku mashuri, ariko ntabwo yigeze haza icy'umuhungu. Igituma nkoresheje iri jambo yavuze mu Rwanda hose ku bigo kirahari, nibyo mvuga nyine. Haje icyumba cyitwa icyumba cy'umukobwa, nge nagifashe nk'icyumba kigiye korohereza umuntu kubona ubujyanama ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Nagifashe nka dushe, ubwiherero bwo guhinduramo urupapuro rw'isuku cyangwa kotegisi yagiye mu mihango, kuko yaba ari ikijyanye n'ubuzima bw'imyororokere hakabaye hari n'ikinjizamo abasore abahungu, kuko abana ku mashuri akundana na mugenzi we, sinzi niba wenda datibuze kudufasha, akundana na mugenzi we bangana, ariko igihe cyo gukora sexe cyagera akajya kwa dogita umuruta. Kuko impamvu ni iyi, dogita afite uburyo, hari imodoka ari bumutwaremo, hari aho kumujyana afite, mu gihe mugenzi we bigana usibye kwitwa ko bakundana bakumva banakora sexe ariko aho kuyikorera hakabura, kuko ntibahagarara ku muhanda nk'amatungo, mbese bagatinzwa no kubura ahantu yahura n'uyu mugabo ufite ahantu. Uyu mwana kamvuga ngo asa n'ikibura ndi bubivuge gutera moteri ishyuhira ku ishuri, katuvuga ngo ubushake bwe bubera ku ishuri kuri wa mwana udafite uburyo,
ariko gukora sex bikazahurira na wa mugabo watakaje inshingano agasa nkaho ari we urangije igitekerezo cyahereye ahabuze ubushobozi. Ndimo ndibaza ibi byumba iyo birebye ubona umusaruro wabyo ari uwuhe, usibye mbivuze nk'umunyamakuru ku makuru mfite, ariko nawe nk'umuntu ukorera mu karere uhari ufite abaturage ushobora kuba uvuga uti abana 5 dufite barokotse iki, amahirwe bayakuye kuri iki cyumba. Murakoze cyane. No kuba hatari n'icy'abasore cyangwa abahungu. Mu by'ukuri kiriya cyumba ntabwo ntekereza ko ntabwo cyashyiriweho gukora imibonano mpuzabitsina, cyashyiriweho gufasha umwana w'umukobwa kugira ngo igihe agize ikibazo ari ku ishuri, wenda agiye mu mihango atabiteguye, atabizi, na cyane ko baba ari n'abana, agiraho aho abona support cyangwa abona iyo serivisi, kuko kiriya cyumba kibamo kotegisi, amakariso, mbese nako kadushe, akabase, naho kuruhukira. Impamvu ntekereza ko cyabaye cy'umukobwa nuko umwana w'umukobwa iyo yajyaga mu mihango ari muri classe, yaba ari muri examen, yaba ari yaburaga uko yifata, akabura n'uwabaza. Ariko iki cyumba ndibaza gifite na female person cyangwa teacher ushobora wakira uno mukobwa akamuha ikarisa agahindura, akamuha padi, umwana akongera agakaraba, akongera akaba umuntu, akatinyuka, agasubira hehe, agasubira mu ishuri, nawe akabasha gukomeza nkuko n'abahungu basigaye bakomeza. Ngira ngo niyo mpamvu utabona hari icyo umuhungu gihari, kuko umuhungu nta mihango ajyamo ngira mu interrupting ari muri classe ntaki. Ntabwo navuze ngo nanjye nkifata nk'urukarabiro cyangwa nk'ahantu ho gukorera isuku. Ntabwo twabyita urukarabiro gusa, kuko erega from the experience, iyo umwana w'umukobwa agiye mu mihango, nkatwe dukorana n'abana b'abakobwa turabizi kandi dukorana n'ibigo, niba yari muri examen yarageze nko kuri nimero kangahe akora examen, arastopa abanze yitekerezeho, ngiye kwitasha, bagiye kumbona. Hari n'abafite imyumvire bajya batubwira ngo iyo umukobwa agiye mu mihango abahungu bicaranye barabimenya. Sinzi niba mwebwe mubizi, ariko twebwe barabitubwira. Sinzi n'uburyo abo bahungu babimenya, ariko ni ibintu abahungu babaremyemo nibo babibaremyemo, cyangwa buri uko yifata bakabona yabuze amahoro. Hari ukubura uko kuntu yifata, hari ukubura, mbese akumva ko na mwarimu uri imbere amureba, mbese abura stability muri we. Cya cyumba rero cyagiyeho kugira ngo n'uwo mwana kimusubize mu buzima, kimubwire kiti humura, ibi ni ibintu bibaho, ibi ni ubuzima nyine bw'imyororokere, nta kibazo gihari, bamufashe asubire muri class. Ni ubuzima bw'imyororokere mbivuze nshaka guhuza ku cyo Dr. yavugaga kijyanye na serivisi. Ibaye imwe serivisi ituma umwana adatakaza ishuri kugira ngo abafite isuku, abafite bimwe mu bikoresho biba bitari n'iwabo. Yego. Gusa sindi bubure kuvuga ntya ngo izi kotegisi zikoreshwa n'umwana uri ku ishuri iyo yambaye kare agakora isuku niyo atahana, ariko mu rugo hatari ari bugarukane mu gitondo, ubundi yari gusiba arasiba kuko ntayo bamuhacyura. Ariko aho ngaho Scovia nanone iyo turimo gutekereza bino bintu tujye tunabitekereza tureba naho tuvuye n'ubushobozi bw'igihugu, na hari ukuba dufite bike ariko byibuze nabyo bibasha kuboneka. Mwibuke yuko hari igihe n'icyo cyumba kitari gihari, nako gakotegisi kadahari, none umwana akitasha akabura n'umufasha, ntihagire n'uwinterveninga, bikamuviramo no kwanga ishuri. Ariko byibuze uyu munsi baramwambika agende mu rugo rwane na bya bibazo nyine bya bindi nyine byo mu rugo by'uburyo abigenza, ariko avuga ati ejo ni ingaruka nzongera njye kwa woman what, sinzi ukuntu bamwita ngo niba ari woman, senior woman. Hari ibigo bibita ba senior woman, akabazi ngo ndagenda ndebe senior woman ku ishuri ampereza agapadi ni padding nanjye njye kwiga nk'abandi bana, n'abahungu be kumva yuko mfite ikibazo kijyanye n'isuku. Yego, reka dukomeze ikiganiro cyacu inshuti bakunze, reka tubanze dutumikira abadutumye, turagaruka mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu. Mama, reka turebe umuziki kuri Trust TV. Oya mama, reka turebe Cartoon kuri Cartoon Network.
Mais après cela... Non, turabizi. On regarde le foot avec le Canal Plus Sport. Mahitamo angana atya buri wese akuriye abonema ya Canal Plus guhera ku bihumbi 5 gusa urareba amasheni arenga 180 arimo amakuru, imipira, filime nziza ndetse n'umuziki ukunda. Canal yacu. Ku bindi bisobanuro gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa hamagare kuri 2200. Offside! Was that a goal? Over. uko amasaha y'icuma niko imbaraga z'umubiri zigabanuka kandi ukeneye guhangana ngo ucyure intsinzi. Akira imbaraga, fungura usome. Imbaraga zigarutse ubyumva. Iyo ni Sana Energy Drink. Haba ku zuba ry'igikatu cyangwa mu mvura y'amahindu, niba wirirwanye stress cyangwa ukaba ushaka gukorana imbaraga nk'izi gifaru, icyo kunywa kigarura imbaraga ni Sana Energy Drink. Gura icupa rimwe gusa ugarukana imbaraga mu kazi. Gura icupa rimwe gusa, hangover cyangwa ubugwari ku murimo birangira ako kanya. Niba ushaka kurangura no gucuruza Sana Energy Drink, hamagara nimero ya telefone ubona kuri ekara yawe. Sana Energy Drink, somushira inyota. The day the world stopped was the day we found where to go. From now on, we're not going to leave anything on our plates. Because we've learned to savor the moments that were always there, and they never tasted this good. Tugarutse mu kiganiro cyacu Meet the Press nyuma yo gutumikira abadutumye. Nshuti bakunzi mudukurikire rero muza gukomeza gutanga ibitekerezo byanyu biciye ku mirongo twashyize kuri screen zanyu cyangwa televiziyo kugira ngo twungurane ibitekerezo ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere by'umwihariko kuko amakuru atangwa. Mu kiganiro ndi kumwe na Dativa ndetse na Dr. Evode, turimo turaganirira hamwe tureba se mu by'ukuri amakuru ahari aboneka te, ariko se serivisi zo zitangwa zite, ababyeyi bafite ayahe makuru barayimana kubera ko umuco utabemerera kuvuga, ese abana bo nta makuru bafite. Ariko turimo twinjira muri iki kiganiro ku isaha yacu ya kabiri, turimo turibaza ngo imyitwarire y'abajeni b'uyu munsi yo iraha amahirwe rubanda, ari twebwe sosiyete turimo tubita amazina kubafasha. Hari imvugo ikoreshwa ngo abana b'ubu nabo ntabwo ari shyashya. Iyo bavuze shyashya ni imigani itandukanye, ariko tukatuvuga ngo ntiboroshye, bishakira, katuvuga ngo bishakira ibyishi. Usanga umwana w'umukobwa mutoya adatinya, atibaza tuye umugabo ngana n'utyo ntereta, turetse no kuvuga ngo azibye imibonano mpuzabitsina aratinya ingaruka, ariko ntabe yamutinya. Wenda ndahera kuri Dr. nta sano bifitanye na bya bindi nahoze mvuga, twatangiye tuvuga umubiri w'uyu mwana nubwo society imubuza, nubwo twababyeyi tumubuza, nubwo rubanda ruvuga ruti ntabwo akwiye gukora imibonano mpuzabitsina, we biri automatique byanga bikunda umubiri urabibaza. Nk'ukuntu umuntu yashonje bidasaba kuba uri umudiplomate, undi aba ari umuzunguzayi, undi aba ari umunyamakuru, ku buryo gusonza. Hari umupasiteri umwe wavuze ngo burya nta lisansiye mu gusinzira. Iyo ugona niyo uri docteur uragona, niyo uri umuhinzi uragona, nyine iyo waryamye uburyamye, gusinzira ntibisaba lisansi runaka. Ibindi byose ko byaba bimeze buriya, ahubwo wenda tukaba tudatanga uburyo abana babone muri serivisi tuvuga niyo ntituyongereho. Ngira ngo ikibazo nyine dufite nkuko nakomeje mbivuga, nigeze kuvuga ngo umuntu wese akwiye gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe
yumva ari ready, abishaka we. kuba ready ntabwo mvuze gusa iyo abishatse, hari ukuba ubishaka, hari no kuba witeguye. Kwitegura birimo ibintu byinshi. Ese ubifiteho amakuru? Ese ufite uburyo bwo kwirinda kugira ngo udahura n'ingaruka bishobora kuguteza? Ibyo byose ntabwo ari ibintu bihita biza ngo ba, ntabwo biza kubera ko wagize imyaka 18, ntabwo biza kubera ko wagize 15, ntibiza kubera ko washyingiwe. Ibyo ni ibintu umuntu atozwa, nk'uko atozwa kuvuga akiri umwana, nk'uko yigishwa. Ibyo ni ibintu umuntu atozwa. Ni nabyo navugaga ngo sosiyete ntabwo ariyo ishyiraho igihe umuntu abikorera, ntabwo ariyo ishyiraho igihe umuntu akora imibonano mpuzabitsina, kuko iyo byakabaye ibyo abantu bakabaye bakora imibonano mpuzabitsina bageze imyaka 18 cyangwa 21 bemerewe gushaka, cyangwa se abantu bose bakabaye bashaka bafite imyaka 21. Ariko siko bigenda. Umuntu atandukanye n'undi. Bivuze iki? Bitanga umukoro w'uko umuntu wese ategurwa mbere y'igihe. Ntitwantisipe ngo uyu mwana n'uwanjye ndamuzi, ndabizi ko azitwara neza mpaka ashyingiwe. Kubera ko yigeze kubivuga neza Dative avuga ngo umubyeyi wese abona iyo areba umwana we abamubona nk'umuntu uri innocent, kugeza igihe abonye umwana we w'umukobwa yatwise, kugeza igihe abonye umwana w'umuhungu bavuga ko yateye inda undi mwana runaka. Ibyo byose rero ntago dukwiye ntago ababyeyi bakwiye guhera muri wa munyenga wo kuvuga ngo umwana wanjye ni innocent, nta kintu kibashobora gukora. Ahubwo uko wigisha umwana ngo azigirira akamaro mu gihe kiri imbere, ni nako ukwiye kumutegura kugira ngo ukureho za bariyeri zose zishobora gutuma ahura n'ibibazo bimubuza kugera hahandi agomba kugera. Dati wenda Ivode arabivuga nk'usobanura, ariko dukurikije imibare y'abana b'abangavu babyaye, nongeyeho mvuga ngo babyariye kwa muganga. Mu Rwanda hari itegeko uyu munsi ryemera gukuramo inda, ariko iyo haje itegeko ryemera gukuramo inda hari cyane rikavuga no kubangavu, ni igisobanuro cy'uko itegeko ryamaze igihugu niba cyemeye iryo tegeko, rikavuga ku basambanyijwe bakiri abangavu cyangwa bakiri bato, rikemera gukuramo inda. Nuko leta mu by'ukuri yemeye ishikamye idashidikanya ko aba bana bakora imibonano mpuzabitsina, ariko yanga ko baboneza urubyaro. Navuga ngo ni amategeko abiri, rimwe risa nkaho ryemeza irindi cyangwa rikarivuguruza. Ariko noneho turibaza ngo niba umwana yaka serivisi ajyanye n'umubyeyi, usibye ko itegeko ryo gukuramo inda riravuga ngo mu gihe ababyeyi bombi umugabo n'umugore bananiwe kumvikana hubahirizwa icyifuzo cy'umwana, ariko mu gihe harimo kujya impaka kuri babiri. N'izo serivisi zindi niko bimeze. N'izindi rero iyo papa na mama bananiwe kumvikana, noneho abaganga barabaza bati we mwana urashaka iki, bakaba ari we mbese navuga ngo uba penalty, agakiza abari bahanganye ari babiri, ariko bamushyiraho bariya yo kuba yagombye kujya kubibabwira byanze bikunze. Agomba bacana niho nashakaga kugaruka rero. Ninde mwana w'umunyarwandakazi, kobwa wacu muhungu uzaza akakubwira ati mami rero nateye inda umukobwa wo kwa Scovia, none buri inama wangira namubwira iki? Ninde mwana uzemera kubwira iwabo ko ashaka kubona ya miti? Ninde uzemera kujya gufata agakingirizo ku mujyanama w'ubuzima usengana na mama, ku mujyanama w'ubuzima ukorana na papa? Murakoze. Jewe n'ubundi nahoze nshaka kubivugaho. Hari serivisi zimwe bishobotse zakabaye zijya ahantu zoroheye kugira ngo abana bazibone. Urugero yaba ari udukingirizo cyangwa na bya binini mwahoze muvuga, kuba n'ubu ngubu bikibonwa ari uko umuntu agiye muri farumasi nabyo ni ikibazo. Shingiye wenda no ku bana dukorana nabo, ukuntu baba batubwira, akaza akavuga ati giye nishoye
nabonye kabisa ninjya muri farumasi bitari bworohe, bose baranzi turaturanye, ubwo rero nishoye nimumfashe narwaye ibi n'ibi. Dufite umunasi ubishinzwe agasigara arwana n'izo ndwara, amujyana kwa muganga, dukorana n'ibigo nderabuzima, ugize ikibazo tukamujyanayo bakamufasha. Ubwo rero ari ibishoboka nk'ubwo bukingirizo bwashyirwa nko kuri public places, ahantu fulani aho umuntu agenda akaba yakanda agafata iyo serivisi bitagombye kujya kuyishaka muri farumasi cyangwa se kujya ku utwo tuzu turahari nubwo tuba mu mijyi ya Kigali, ntabwo mu cyaro tutubona, mu Migina ntabwo tutubona twebwe. nabo kandi haba harimo umuntu ngo wuzuza fomu, ngewe Sikovia mwene Ntuza usengera mu baporoso, nkarimba muri korali imyaka 2 mazemo ukuzuza. Ni ikibazo rero. ejo bundi narindi mu hari inama twamazemo icyumweru cyose y'ibintu ya programme ya condom mu Rwanda, ariko urebye umubare w'uturi mu gihugu ni ikibazo gikomeye. Ntago duhari utwo ngutwo uvuga, ntago reba hano muri Kigali uzitungare nzi nka 2 Nyamirambo no mu Migina, Remera kuri stade. Ese iyo urebeye hariya i Remera hakagombye kuba hari tungare, mu Giporoso hakakwiye kuba kariyo, hari ahandi hantu himukiye abantu ibatsinda, iyo hageze ubona hari akajagari. Njye nibuka inkuru nyirango yakozwe na mugenzi wacu kuri TV10 bavuga ukuntu bari abanyonzi n'abandi bakora imirimo bajeni bato bahari, iyo ngo bumaze kwira agakingirizo kaba kagura 1000, kandi 1000 nicyo yakoreye, ni nacyo bari busangiremo na wa mukobwa cyangwa wa musore. Ntabwo rero bari kugira bagendera. Ariko hari n'ikindi mugomba kwibaza, abo bantu murimo kuvuga target yabo naba bari mu mujyi naba basohoka. Tekereza wa mukobwa uri mu mirimo yo mu rugo utanagera no ku muhanda wabo banyonzi bari, kandi uzatakwa n'umuhungu udashaka gukoresha agakingirizo, wazabigenza ate? Mu karere ka Huye hari kamwe ku Mukoni, urumva wazabigenza ate? Nubwo badufite so rero Kayonza ntakabaye sinzi akabona, ariko gusa kuba karana ariko simbizi, abadukurikiye baratubwira. Gusa wenda buhoro buhoro bizagenda byubakwa. Wari urimo uvuga ngo usanga serivisi udukingirizo twakabaye turi ahantu mu ruhame horohereye na wa mukobwa, kuko ntago inshuro nyinshi abakobwa ntago bajya kubugura. Ni nayo mpamvu babatera izo nda, niyo mpamvu babatera izo ndwara, kuko baratinya kujya kubugura muri farumasi. Abasore se bo bajyayo baratinyuka kugura. Aba bagabo batakaje inshingano, batakaje ubupfura bwo kumva umwana ari umwana, wajya kukagura mu by'ukuri akagura kuri butike icuruzamo muturanye. Nawe ntabwo ari 100%, ariko jewe buri gihe ndeba cyane izindi nshingano ziyongereye ku mwana w'umukobwa zitamuha amahirwe byibuze kuboneka muri abo bake bashobora kugira iyo access kuri izo contraceptives. So rero biragoye kuvuga ngo urajya kubaza umubyeyi ngo ese nkora iki, biragoye na cyane ko muri context y'icyaro tugifite n'ingorane yo kuba umubyeyi yakwicarana n'umwana we bakaganira. Igihe batanahereye kare baganira kuri ya myaka 8 no hasi yayo twavuze, ntabwo azajya kuganira nawe ari uko yagize ikibazo wenda kinda idateganijwe, ntabwo azajya kuganira nawe ari uko ashaka ko amufasha kugira ngo abone izo contraceptives, ibintu nk'ibyo. So bishobotse nk'izo service zajya ahantu abana bashobora kuzibona mu buryo buboroheye, niyo stigma itabayeho n'iki, kuko mu by'ukuri uko byagenda kose twemere ko abana bari sex active, bari ku muvuduko ukomeye mu kijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina. Ariko nuko twibaze, hari turacyavuga ku kubona amakuru na serivisi. Hari ku bigo nderabuzima centre de santé zose zo mu gihugu hari harashyizwe icyumba navuga ngo gitangirwamo ayo makuru. Aho ushaka kuboneza urubyaro, ushaka kumenya amakuru yandi yihariye, kwipimisha sida ku buntu. Sida ntabwo bayishyuza keretse wenda nk'iyo umuntu agiye muri privé cyangwa yivuza izindi ndwara bakabishyira mu bizami, ariko ubwo buryo bukaba burahari. Cyo mu by'ukuri ubona gifasha, gitanga amahirwe
kuri uyu mwana w'umukobwa cyangwa uyu w'umusore ushaka kujyayo mu by'ukuri yahishe shangazi, yahishe papa, yahishe anti, yahishe dativa basengana baririmbana. Scovia, ibyo uvuga ni youth corners. Hari youth corners kuri centre de santé, hakaba na youth centers imwe iri muri karere. Uri muri karere Kigali Kimisagara. Kimisagara irahari, Kabuga irahari, Kicukiro. Yego. Urumva muri buri karere harimo imwe. Ariko yego. So kuri buri youth center hari icyo bita youth corner. Youth corner niyo yashyizweho kugira ngo igerageze kunganira ama youth centers kuko ari makeya. Ariko nanone iyo urebye package ya service zitangwa zihatangirwa, ibigenwe byo kuhatangirwa n'uburyo bitangwa, usanga tugifite urugendo runini, kubera ko aho hantu ibyo bigo byashyizweho kugira ngo bitange icyo twita youth friendly services, service urubyiruko rwisangamo. Hahandi ajya adafite ipfunwe ryo kuba agiye kwaka iyo service, hahandi ajya agiye guhura n'umuntu utamurebera mu ndorerwamo zo kuvuga ngo yakoze icyaha cyangwa kumucira urubanza, ariko ntago turagera no kuri nta na kimwe cya gatatu cy'umusaruro dukeneye kuri ibyo bigo turageraho. Bimwe muri byo biterwa no kuba package minimum cyangwa se ibisabwa byo kugira ngo icyo cyumba kibeho bitaragerwaho. Aho ni kuri side ya guverinoma ya leta. Twajya noneho kuri side yo kuri y'abatanga izo service. Uyu munsi inama nyinshi twagiye dukora zo kugira ngo twimprove service zitangwa kuri ibyo bigo, cyane cyane ama youth corners. Wenda ku ma youth centers ho hari ukuntu bigerageza, ku ma youth corners yo muri centre de santé usanga still abantu batanga izo service ntago bo ubwabo ntago bari youth friendly. Uyu munsi urabasangamo umubyeyi runaka umwana najyayo ntaramwisangaho kubera ko wenda ni umucuti wa mama we, ni umucuti wa papa we. Ikindi kandi usibye kuba umwana we yakwantisipa ko atarahabwa service nziza, n'uwo mubyeyi ubwe ntago yiteguye kuza gutanga izo service, kuko iyo urebye abo bose nabo baturuka muri aba babyeyi batandukanye nabo turi guhangana nabo kugira ngo batange amakuru ku bana. Umubyeyi wananiwe gutanga amakuru ku bana mu rugo, kujya gutegereza ngo ajye gutanga amakuru ageze cyangwa se gutanga service nziza ageze muri youth corner, aho ngaho dushyiraho akabazo. Bijyana no kwigisha mu mashuri. Umwarimu ukora icyo bita comprehensive sexuality education ni donc ni content yashyizwe muri curriculum yo mu mashuri kugira ngo nibura abarimu babashe kwigisha abo bana byuzuze ibyo bakagaherewe mu muryango. Nyamara abo barimu nabo iwe nawe ni umubyeyi wananiwe guha amakuru abo bana biwe, ariko tukaba tumutezeho umusaruro wo kujya kwigisha abana 40 yigisha mu ishuri ubwo buzima bw'imyororokere. So urumva ko dukeneye ikintu cyo kugendera rimwe tukavuga ngo turi gutransforma population yacu ive muri state yo kuba cyangwa se mu gice cyo kuba batisangamo gutanga amakuru, haba mu muryango haba hariho hose bafite kuyatanga, bagere mu gice noneho cyo kwisanga mu kuyatanga. Ibyo bizajyana no gutanga service, kuko twararebye hari igihe natangaga igitekerezo mu nama muri technical working group ya RBC, ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima, nyibamo nkavuga nti ariko kugira ngo ibi byose bigerweho nuko nibura twakabaye dufite umuntu w'urubyiruko uri muri youth corner no muri youth center akaba ari gutanga iyo service.
ibyo byatumye tujya kureba umubare w'abaganga bari kuri centre de santé cyangwa se abaforomo ari bo bagomba gutanga izo serivisi. Hamwe na hamwe ugasanga ntago hazaboneka umuntu w'urubyiruko igihe cyose uriyo kugira ngo ahe serivisi abo bana baza cyangwa se urubyiruko bagenzi be. Ikindi kandi tukavuga ngo nitwita ku kuvuga ngo serivisi zitangwa n'urubyiruko gusa turaba turi gushyiraho bariya ubwacu, kuko uwo mukozi ntago ahama kuri icyo kigo nderabuzima, ejo urasanga yagiye nubwo yaba trend. Byarangiye rero tuvuze tuti utanga serivisi wese agomba gutanga serivisi ziri friendly urubyiruko rwisangamo, ariko nanone inzira yo kugira ngo azagere ku kigero cyo gutanga izo serivisi ni uguhozaho wigisha gahoro gahoro. Urakoze cyane uti ni uguhozaho wigisha gahoro gahoro, ariko wenda Madamu Dativa kadusubire ku bajyanama b'ubuzima. Abajyanama b'ubuzima ni bamwe mu bantu batanga uburyo bwo kuboneza urubyaro mu buryo ubwo ari bwo bwose, bemerewe bashoboye gutanga ibinini ngira ngo n'urushinge na prudence. Noneho kadusubire twibaze tuti mujyanama w'ubuzima barinde uyu, iyo barebye abo bakobwa baza babagana kuki aza yirukanka kureba ntiyirukanka ajya kubwira umujyanama w'ubuzima ko yaryamanye n'umuntu, nubwo namwe hahandi yatinye kujya mbere ataragira ibibazo ariho muhera ko mukamujyana mukamuteza abantu. Urakoze cyane. Iyo urebye abajyanama b'ubuzima bose ntago nzi age range yabo bose cyangwa se imyaka barimo, ariko in general ubona ari abantu bakuzemo ku buryo umwana w'umukobwa w'umwangavu siko babita adolescent, umwana w'umwadolesa bitamworohera kumutinyuka nko kuba yatinyuka kugenda ngo amubwire ati mpa agakingirizo ndenda kwirwanaho ukuntu. Mbese hari programme tugira, hari abantu b'abafashamyumvire tugira tubita community based mentors, n'abana b'abakobwa nabo bakiri batoya. Usanga bano ba teen mothers, bano bakobwa babyariye iwabo babiyumvamo cyane, bakabaha amakuru, ni nabo babafasha muri counseling, ni nabo batangira babaha ubumenyi bujyanye n'ubuzima bw'imyororokere, babirukankiraho cyane, babaha amakuru cyane kubera iyo age range, kuko bari mu kigero kimwe, babafiringaho comfortable cyane, babisanzuraho cyane kuko babona bari mu kigero kimwe bashobora kubumva. Nkavuga rero ngo serivisi z'abajyanama b'ubuzima ni nziza pe, ziranakora neza, ariko mu rwego rwo gukemura kino kibazo cy'inda zidateganijwe kimaze kuba alarming issue, bishobotse sinzi niba hakongerwamo umuntu umeze nk'umupia girl something like that, cyangwa se umuntu uri mu kigero kimwe n'abana b'abakobwa nawe uzaba trained kuri ubu bumenyi turimo tuvuga, kugira ngo umukobwa najya aza afite ikibazo kuri buri mudugudu nkuko n'ubundi tubagira muri buri mudugudu amwisanzureho. Ariko ubundi mu busanzwe mu buryo bugaragara ntabwo abana b'abakobwa bisanzura ku bajyanama b'ubuzima, kandi bo barahari, urwo rwego rurahari runatanga serivisi pe, ahubwo yagera ashaka ngo bamukate malariya barebe ikibazo cya malariya yaba afite, bamufate malariya, cyangwa se wenda ikindi kibazo kiri aho ashaka ka paracetamol, ariko ntabwo azabaza agakingirizo, sinzi nimba banabugira, ntabwo mbizi neza, ntabwo azakamubaza, nta nubwo azamubaza ziriya pills ziriya bakoresha baboneza urubyaro, kuko aravuga ati aranzi mbese ntabwo yumva ko yamugirira ibanga. Ariko cyane cyane ngiye nkabibonera yuko batari mu myaka ingana, kuko abo ngabo dukoresha twebwe nkakomera babisanzuraho, ni nabo baza baduha amakuru ba community based mentors, nibo baza baduha amakuru bakavuga ati hano hari ikibazo, dufite abana 5 bashaka kuboneza urubyaro, murabafasha iki? Umunasi wacu akabanza akabigisha different types, ubwoko butandukanye, yarangiza akakorana n'amajyanama na centre de santé, akabarinkinga, akaba aribo babibaha, kuko twebwe ntabwo dutanga
izo wenda nka implants n'ibiki na pills ntabwo twe tubitanga, ahubwo turamwigisha yagera ku kigero cyo kumva yuko koko bikenewe tukamuhuza n'urwego rwa centre de santé bakamukorera. Wakomeje wenda nuko komerayo ikomeza abakobwa bihuze n'izina uko mwitwa ushobora kuba ariyo nkomoko, ariko ntize ku bana b'abahungu. Ikindi imvugo nyinshi zikomeza kuvuga mu miryango itandukanye itari iya leta zivuga ku bakobwa kubera ko ingaruka zikomoka ku mibonano mpuzabitsina itateguwe ku mukobwa igaragara mu buryo budatwaye amezi 9 yonyine, nayo hari igihe atagera kuko aba yatwise twese tukabibona. Ariko kuri aba bana b'abahungu batagaragaza ingaruka z'uko basambanyijwe, banakura bazi ko gutaka uri umuhungu ari ubugwari ashobora guhohoterwa, banisanga mu mvugo zikoreshwa ugasanga abana baravuga bati udafite amafaranga ntiwabona icyo uvugana n'umwana w'umukobwa. Iyo ni imvugo ihari. Noneho ukisanga uyu mwana ashobora kuba ahohoterwa n'abagore bakuru cyangwa n'abandi bantu n'abagabo noneho nabo baraje, noneho ugasanga bo ntibafite uburyo bwo kuvuga. Hari umwana w'umuhungu watubwiye ukuntu wacunga nyina agiye guteka akajya kwiba prudence kugira ngo ashyire bagenzi be. Nyina yaza agasanga prudence zashizemo ko nyina we n'umujyanama w'ubuzima zarashize, kanza ngo ariko ngo nazanye izinganisho ndatinda bizi nzi ubika urufunguzo rwawe ibyo bintu byawe ndabizi. Ariko urumva niba bategereza kuziba iyo nyina hari ntabwo aziba bagenderaho cyane kuri aba bana b'abahungu, kuko n'imibare irimo iragaragara ko nabo bari mu batera inda, bari mu bisanga mu bindi bibazo. Mu by'ukuri usanga tuve kuri ibyo byo kuboneza urubyaro n'abajya muri komera n'ahandi, ntabwo nzi niba hari aho mwarimu abona umwihariko ku bahungu. Harahari kandi aba nibo bazaba abagabo kugira ngo bazakure batinya gufata abana ku ngufu. Scove ngira ngo mu ngamba ziriho ubu ngubu zo guhangana n'ibi bibazo harimo n'izireba abana b'abahungu, kubera ko kimwe mu byagaragaye ni uko uburere buhabwa umwana w'umuhungu ari nawe uvamo umugabo nk'uko bivuze, bufite umusanzu munini cyangwa se bufite uruhare runini muri ibi ngibi byose biba. Kuko uyu munsi niba wenda tuvuge ibihumbi 10 by'abangavu tubonye ko byatwise, ugasanga wenda harimo nk'ibihumbi 3 cyangwa se 2 by'abangavu basambanye na bagenzi babo, donc n'ingimbi bari mu myaka imwe. Ibyo nabyo bigaragaza donc igikenewe kugira ngo abo bana nabo bigishwe. Hasigaye ntiduse n'abaprotectinga abakobwa gusa, ariko tunaprotectinga abahungu. Ikindi kisumbuyeho si abana gusa n'abagabo ubwabo. Ubu ngubu turimo turakora ku kintu cyitwa uruhare rw'abagabo n'abana b'abahungu mu kugira ngo duteze imbere ubuzima bw'imyororokere. Ibyo byose bigendera ku buryo tubigisha. Ikindi bikagendera nanone ku myumvire yabo uburyo tuyihindura. Uyu munsi niba umugabo agitekereza ko gusambanya umwana w'imyaka 17 kubera ko afite igihagararo, kubera ko ngo yabimenyereye, sosiyete kumva ko wa mugani kuba yarabimenyereye hari donc nta kosa rihambaye yakoze, ni ikibazo gikomeye tugifite. Dukeneye kuva kuri level yo kumva ko gusambanya umwana kubera ko yabigizemo uruhare biba inyoroshya cyaha, cyangwa se biba inyoroshya guta inshingano. Abagabo bagomba kwigishwa n'abana b'abahungu bagomba kwigishwa nabo bagategurwa nk'uko abana b'abakobwa tubashyiraho imbaraga. Navuga ngo imbaraga zigomba kuba zimwe zikagendera rimwe, kuko nubwo
abana b'abakobwa aribo bagaragaraho ingaruka cyane, ntago bikuyeho ko abana b'abahungu nabo bugarijwe, kuko nitugira abana b'abahungu bameze neza izo nda zizagabanuka, nitugira population y'abagabo imeze neza nta uzajya gusambanya umwana. Yego icyo nongeraho mu by'ukuri kugira ngo ibi bibazo byose turimo kuvuga nk'ingaruka abana b'abakobwa bahura nazo z'abahungu, birasaba guhoza aho twigisha kandi bikaba uruhare rwa buri muntu, yaba ari ababyeyi, yaba ari uburezi, yaba ari imiryango nkatwe twese, yaba ari twese inzego zose tugahagurukira kimwe tukigisha. Tumaze kubona ibi bibazo kubera ko twebwe nyine urumva tubana n'abakobwa, ibibazo byabo byinshi turabibona, twatekereje ukuntu dushobora kwinvolvinga abahungu kugira ngo nabo byonyine bagere no kuri level yumva n'ibibazo abana b'abakobwa bahura nabyo, na cyane ko babigiramo n'uruhare nk'uko Scovia na Dr babivugaga. Dutangiza programme ya P5 students, duhera muri primaire, dukorana n'ibigo 4, abana ba primary b'abahungu bakigira hamwe n'abakobwa, tukigisha imyororokere, bwa buzima bw'imyororokere bose bari kumwe. Hera ku isuku, shyiraho family planning, shyiraho byose bya bindi byose, za ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, mbese iyo healthy process yose. Ariko byaradutangaje ukuntu abana b'abahungu feedback baduha kugeza ubu ntabwo twumvaga yuko ibyo ngibyo by'abakobwa bitureba, ntabwo twumvaga yuko umukobwa ngo yagiye mu mihango ngo birandeba, ntamufasha, niba adafite isuku ntibindeba, niba hari umwarimu umutereta ntibindeba. Ubwo nyine n'uburenganzira, nibyo yahisemo, niko babaye, ya narrative ihari, ya myumvire ihari muri societe, n'abo bana b'abahungu ba P5 nabo bakabitekereza gutyo. So muri iyo programme tugenda tubona abana b'abahungu bagenda babyumva, aho babonye ikibazo umwana w'umukobwa iba babonye umwarimu wenda ushaka gutereta kandi akagakobwa bagatanga amakuru, ndetse bafominga club igenda igakora mu mago iwabo aho baturuka, mu midugudu aho baturuka. Tubona ko rero ni byiza yuko twinvolvinga men cyangwa boys. ubukomerera bafite, turabafite, dufite P5 students program dukorana nabo, both boys and girls, abakobwa n'abahungu, kuko tubona ko uko abakuze bo already hari urwego bagezeho guhindura imyumvire, ntituzabireka, ariko ntabwo imihindukire yabo ihwanye no guhera hasi. Ni ikintu cyiza rero ndimo kubona, turimo kubona muri community dukoreramo kizana impact ikomeye cyane muri kwa kubalansinga, muri kwa kumva neza buri muntu uruhare rwe, ku buryo azajya kugera aho aba wa musore w'ingimbi watera inda, watera intambwe akajya gutereta umukobwa, byibuze n'ubwo bumenyi nawe waba ufite, akaba ari modo numva bishobotse ahantu hose yaba applied. Wenda tuvuge ku kijyanye n'imiryango itari iya leta, ariyo namwe mubamo. Leta wenda yashyizeho amategeko ashobora kuba ayo muvuga ko anabangamye, kuvuga ko umwana kugira ngo yake iyo serivisi agomba kuba afite umuri inyuma umuherekeje, kandi kugeza ubu biragoye ko umwana niyo utabimubaza nubwo atazi icyo ubitekerezaho ariko aba yabihishe, kubera ko mu Kinyarwanda twavuze ko gukora imibonano mpuzabitsina twabigize ibishitani, tubigira icyaha, amadini n'imiryango. Niba iki kintu kikiri icyaha rero biragoye ko ujya kwaka inkunga yo kuguherekeza mu cyaha, tutishingiye ku madini, ni icyaha niko byitwa. Imiryango itari ya leta yo mubona ivuga iki kuri ibi bintu? Usanga inshuro ikora ite, mukora mute kugira ngo ibi bintu birenge kuba uvuga ngo proje yanjye irimo abakobwa 10, uwa 11 ntiyinjira, irimo ababyeyi 20, ntabwo uwa 21 aza,
irimo abajene biraho murabivuga, muraza mu biganiro tubatumire, muraza kwandika ibipapuro mubishyire hariya, ariko mu by'ukuri mubitanga mute? Mbere ya byose imiryango itari ya leta ni abafatanyabikorwa ba leta. Yego. Bivuze ngo hari imirongo n'ubundi ibigomba gukoreramo. Biba na byiza iyo imiryango itari ya leta yubakiye kuri ku nzira cyangwa se ku mirongo migari ya leta ibihari. Ni ukareba ese niba bimeze gutya na gutya na gutya, kuko mu Rwanda ni kimwe mu bihugu imiryango itari ya leta ifitemo amahirwe yo kuba ihabwa umwanya wo kuba bicarana n'inzego za leta kugira ngo bateganyirize cyangwa se bafatanye gushyiraho imirongo migari ya leta. Ngira ngo tujya tubiganira kenshi na nyinshi mu nzego za leta iyo turi kuganira ku bibazo bitandukanye bihari bibangamiye nkanjye nimvuga urubyiruko cyangwa se ingimi n'abangavu nuko aribo dukorana. Turicarana tukavuga tuti hari iki ese niki gikenewe. Ibyo ngibyo bikenewe rero iyo bibashije kujya muri gahunda za leta, igisigaye kiba ari ukubishyira mu bikorwa. Ndimo ndavuga nko kwigisha kuko niyo ujya kureba nk'uko Dativa bivuga, ababyeyi hari impungenge z'amakuru batabasha gutanga. Wigeze utanga urugero ibi dusaba ababyeyi nabo ntabyo babonye. Inshuro nyinshi baravuga bati ni ukunanirana kw'abakobwa bubu, ni ukunanirana kw'abasore bubu, ko kera se tutabyaraga ntitwari dufite umubiri. Ibyo byose iyo birimo kuza birasaba gusobanura inkomoko ituma uyu munsi ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ku bana b'abangavu n'abasore b'ingimbi byiyongera ugereranyije n'abambere. Nibyo navugaga, uyu munsi ufashe wenda Komera cyangwa se umwe mu miryango dukorana, tufite imiryango igera kuri 20 iyobowe n'urubyiruko iba muri Afriane, umwe wenda ufasha akarere kugira ngo uzana transform akarere ugakorere kuri urwego rumwe ukageze ku rundi, bo ubwabo bashobora kutabigeraho. Ariko no kuba bo babikora ubwabo ari bo babikora umunsi ku munsi, ntago ibyo ngibyo biri sustainable, ntago bishobora guhoraho kubera ko wenda inkunga baba bafite zo kubikora ntago zihoraho nazo. Igikomeye gikorwa mu bufatanye na leta, ni nayo mpamvu bitwa abafatanyabikorwa, ni ukugerageza gutegura inzira bishobora gukorwamo, hanyuma iyo nzira ikagumaho. Mu musanzu wabo wa mbere bashobora gutanga umusanzu wo kujya kuri field bakigisha, bagakora ibikorwa bitandukanye. Ariko nyuma yo guhabwa kuba leta yahabwa iyo nkunga n'iyo miryango, hari kuvuga ngo ese niba iyi leta ibonye iyi nkunga ihawe ko itanze umusaruro ufatika, ni gute noneho leta nayo igira ownership? Wagiye ubona ibikorwa bitandukanye by'abaterankunga bagiye batera gahunda zitandukanye nk'iza malaria, iza kurwanya virusi itera sida muri za 2003, ubu ngubu bakaba barakuyemo ibikorwa byabo, leta igafata ikagira ownership yo kugira ngo bibe sustainable. Niyo miryango itari ya leta niko yagakwiye gukora, ni nako imyinshi muri yo ikora. Icyo gihe rero iyo ibaye involved mu gutegura no gushyira mu bikorwa, hari aho igera igasigara noneho hari ijisho rireberera rubanda ryo kuvuga ngo ariko twashyizeho gahunda iyi n'iyi, none se kuki itari gushyirwa mu bikorwa? Ese harabura iki? Noneho ikongera ikicarana na leta niba harimo imbogamizi, noneho bakajustinga, tukareba ese niba iki ngiki twashyizeho cyaraferinze, ni gute dushobora gukoresha indi nzira kugira ngo tugere ku musaruro twifuza. Yego, usanga ari ubuhe buryo bukwiye gukoreshwa mu by'ukuri kugira ngo baba ababyeyi bumve ko gukora imibonano mpuzabitsina ku mwana atari icyaha, ahubwo wenda icyaha ari cyangwa habamo ibyago aho kugira ngo byitwe icyaha.
ko nkurikije uko mubivuga n'abandi bantu nta kintu gihari icyo ari cyo cyose gishobora gutuma abantu bahagarara aba bajene gukora imibonano mpuzabitsina, ahubwo ni ubuhe buryo byakorwa ntibibe icyaha ahubwo hirindwe ibyago bishobora gukomoka ku bushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. urakoze. Mbere ko nsubiza icyo aricyo nshaka kongeraho ku cyo Dr yavugaga cy'uburyo ibingibi dukora nk'imiryango itari iya leta biba sustainable cyangwa bikagera kuri benshi. Hari ubufatanye, igihugu cyacu gifite umurongo mwiza, dukorera muri joint JAF ku buryo buri miryango yose ibikorera nko mu karere ifite aho ibarizwa, bakora plan jointly guhera mu gutegura ibikorwa bizakora. Kwa kundi bajya mu baturage bakabaza muti murabona ibyo mwifuza byajya mu ngengo y'imari ari ibiki. Iki ni igikorwa kiri joint, iwacu turabikora muri Kayonza, ni igikorwa kiri joint kibamo abafatanyabikorwa bose nk'uko Dr yigeze kubivugaho, kikabamo n'abahagarariye inzego za leta. Ibikorwa byacu biri involved guhera ku karere kuko niho tuba iyo forum nihiri, ukamanuka ukagera hasi. Icyo ni kimwe kigaragaza ko ibyo dukora bigera kuri benshi binyuze muri iyo joint action. Tujya duplanning ibikorwa biri joint, wenda nka advocacy campaign. Wakumva usobanura uburyo ibikorwa bikorerwa mu guhuza imbaraga, wakwibaza uti iki kibazo gifite uburemere bungana iki kugeza uyu munsi kuba kikiri ikibazo kirenga izo mbaraga zifatanyije? Nendaga kuvuga yuko kwigisha ni uguhozaho. Ntabwo umwana avuka ngo ahita agenda, ni steps. Hava kuri step ya mbere akajya ku ya kabiri akajya ku ya gatatu, duhangana ni myumvire twabayemo itatwemerera kuvuga mu ruhame. We are still facing that challenge. Ugasanga tujya mu manama atandukanye ariko ugasanga kubera wa muco twakuriyemo twe turavuga nyuma y'abandi, turacyarwana nabyo kandi twebwe byibuze tuvuga tuti we are a bit elite. So rero ni uguhora twiga, ni uguhozaho. Nibyo abiri navuze ngo inzego zose zifatikanye, aba ari urw'abikorera, yaba ari urwa leta, yaba ari urw'izo NGOs, twese duhaguruke tubone ikibazo ko ari kimwe, tucyadressing at the same level, twe kugiramo imbalance. Niba kumva neza ubu muri mu ishusho isa nk'ukuvuga ngo ikibazo mwese mukirebe hamwe cyangwa bamwe bamanuka abandi bazamuka? Twese tukirebe hamwe, tugendere hamwe. Ubu mukireba hamwe? Murakireba cyangwa muzakireba? Oya, turimo turakireba. Hari ikintu nshaka kongeraho kuri aho ngaho. Warubajije uti wenda ikibazo gifite ubuhe buremere ku buryo kuko igituma mbivuga zaba raporo za leta zaba iz'imiryango byaba ubushakashatsi nk'uko nawe wigeze kubivuga. Ngira ngo ubwo minisitiri w'umuryango 2017 yari mu nteko nshinga amategeko avuga, ni nabwo bwari ubwa mbere badutangarije umubare w'abangavu babyaye. Twese turavuga tuti siraguye, bavuga ibihumbi 10 byari 2016 byari ibihumbi 16, bavuga ibihumbi 17 icyo gihe. Ndabyibuka wari minisitiri icyo gihe, ubu ni senateri. Abantu bose turavuga ngo karabaye umuryango utari wa leta Karado Mpuzamiryango y'Uburenganzira bwa Muntu ukora ubushakashatsi wujuzana ibihumbi 20 na wenda igituma ibya leta biba bike niba ari ukwenda bazana babyariye kwa muganga, wenda Karado ikajya mu cyaro ikareba umwana wabyariye mu rugo atarageze no kwa muganga. Umujyanama w'ubuzima nawe yaravuze ati sinabimenye n'ibindi. Iki kibazo kingana gite kuva 2017 wenda basohoye imibare twese tukavuga tutiye baba uyu munsi aho kugira ngo kimanuke kikaba kiriyongera? Abo bantu twese dutegereje umuryango uzakora ubushakashatsi ngo turebe abasamye abana igihe bamaze umwaka batiga. Scovia, ngira ngo guhangana n'iki kibazo nta bindi bitangaza birimo, gusa bisaba ngo buri wese abigira ibye, anumve ko amakuru ajyana na serivisi kuri abo bana bikenewe guhera ku nzego zo hejuru, baba depite bafata ibyemezo inteko ishinga amategeko,
wigeze kubivuga ngo hari aho byageze, hari inzego byagezemo ubuvugizi bwakozwe kugira ngo haveho iriya consent ababyeyi bagomba gutanga. Usanga hari inzego byagezeho riraferinga, riracicaye riraho, kandi ryanyuze muri Minisiteri y'Ubuzima iraryandosinga, hari aho byageze na n'ubu bikaba bikiragenga. Hashize imyaka igera kuri 2. Icyo gihe rero bisaba ngo buri wese abigira ibye, abitekereze nk'ikibazo cyugarije umuryango nyarwanda, kuko nturebe imibare gusa udashyizemo umwana wawe. Akenshi iyo ikintu kitakuriho ntago giha agaciro. Uyu munsi umudepite w'umubyeyi aramutse atekereje ko umwana we ejo ashobora gutwita kubera ko yananiwe kujya kubona serivisi, agomba kubanza kumucaho, iryo tegeko yaritora. Uwo biri mu nshingano ze zose kugira ngo akreye environment abana bashobora guhererwamo amakuru meza ndetse na serivisi, aramutse akoze ibishoboka byose, icyo kibazo twakigeraho. Umubyeyi utanga serivisi hirya no hino, haba muri youth corners, muri youth centers, mu mafarumasi, aramutse atekereje ko icyo kibazo gishobora kuba ku mukobwa we, yatanga serivisi neza. Ariko turacyabirebera ku bandi biri kubaho, ntago ikibazo tukigira icyacu. Kutakigira icyacu rero nibyo bitiza uburemere cya kibazo. Yego, turimo turagana ku musozo kuri iyo ishu y'imibare y'abana b'abakobwa babyara iguma yiyongera. Nigeze kwibaza ikibazo, ndavuga ariko ko twagize ikibazo cya nyakatsi tukagihagurukira kikarangira, tukagira ikibazo cya toilette kigahagurukirwa bigashyirwa muri human security issues, ukabona biri kuri agenda kandi buri rwego rwose rurimo kurwanira ko icyo kintu kirangira, abafatanyabikorwa baba involved. Kuki iki kibazo cya teenage pregnancy kidashyirwa kuri agenda ya human security, ku buryo uko ubona human security yicara igapuraningirwa, abantu bavuga bati aha hantu ntituzongeye kubona umuntu udafite toilette n'urugero, ntituzongeye kubona, mbese igihugu kishatsemo ibisubizo kuri icyo kintu, kandi urabona birimo nubwo bitararangira, ariko urabona umurego biriho, ndabona bizatanga igisubizo cyiza. Kuki iki kibazo cy'aba bana b'abakobwa kitowuningwa ngo kijye kuri agenda? Ntabwo urimo gutekereza uburyo kuba kuko kiriho, polisi ziriho, yaba perezida wa repubulika iki kibazo kivugaho, imiryango itari iya leta, raporo zitandukanye, zaba iz'imiryango zaba iza leta, ibi bintu barabivuga. Kuki utarimo gutekereza ko ahubwo inkomoko y'iki kintu yabifitanye isano no kuba umugenerwabikorwa atazanwa muri plan n'indi aba bana babyara n'abatera inda? None se abakora planning, kandi mu bakora planning harimo abagabo batera inda, sibyo? Kandi aba bana ntabwo muremera ko gukora imibonano mpuzabitsina biri mu byo bakwiye kubona nk'uko kurya babigomba. Scovia, nuvuga ibyo ngibyo ntabwo hari ukuntu tutari buze kumvikana cyane. Kimwe mu mbogamizi twahuye nacyo cyane mu buvugizi twagiye dukora, ababyeyi b'abamama nabo babaye ikibazo gikomeye, kumva ko kuba umwana yajya kubona serivisi zitandukanye ari biracitse, umwana ngaho bamushoboye mu busambanyi. Ese koko umwana bamushoboye mu busambanyi cyangwa ubusambanyi burahari burakorwa? Ahubwo tugomba gushaka uburyo ki uwo mwana niyo yazajya gusambana azaba afite uburyo bumurinda. Ese dushobora guhagarika ubwo busambanyi? Ni ikintu gikorerwa ahatagaragara, ntago byashoboka. Niba bitashoboka se uwo mwana tugerageze tumuha amakuru yuko gusambana afite imyaka iyi ari bibi, cyangwa se wenda afite bishobora kumubyarira ingaruka runaka, ariko inzira zo kuba yakwirinda izi ngaruka nizi.
turamutse tugeze kuri level yo kwigisha umwana tukamuha amakuru akwiriye tukanamwereka uburyo cyashobora kubona serivisi akeneye kugira ngo yirinde izo ngaruka, uko niko gutsinda kwa mbere twaba tugeze kuri iki kibazo. Urakoze cyane Madame Dative, gutsinda kwa mbere wowe ukubona urashaka ngo babivuge nk'ukuntu bavuze nyakatsi, babivuge nk'ukuntu bavuga kutagira ubwiherero, kubura amazi, kuboneza urubyaro nabyo hari ukuntu byafasha umuvuduko biriruka, urashaka ngo bivugwe bite birenze uko bivugwa? Ngewe ukuntu mbyumva cyangwa uko mbyifuza nuko habaho ownership, buri rwego rukabona iki kibazo cy'aba bana baterwa inda nk'ikibazo kitwugarije, kirenze umuryango byabayeho, kirenze akarere byabayeho, ahubwo ari ikibazo kitwugarije nk'igihugu. Noneho gishyirwe kuri agenda. Impamvu mvuga ngo gishyizwe kuri agenda nkuko twarwanije ibyo byose bizazanamo ikintu cya accountability, nk'uko abantu bicara bagasinyana imihigo na nyakubahwa perezida wa repubulika, basinye ko mu karere kabo for example nta bana runaka, bizatuma ba bandi batera inda bakurikiranwa, bizatuma nabo bagira impungenge, n'abana bazumva yuko koko ikibazo cyabo cyumvikanye cyahawe agaciro, nabo bagire bati bifate cyangwa birinde cyangwa se bumve bagizemo confidence muri bo yo kurenga ibirimo kubabaho cyangwa se no gutanga amakuru kubo byabayeho. Icya kabiri, niba wenda ibyo ngibyo bitagenze neza 100% muri izi structure n'ubundi zihari nko mu bajyanama b'ubuzima, ese hakongerwamo umuntu specifically ushinzwe icyo kintu cyo kwita kuri abo bana b'abakobwa, gutanga ubumenyi, kuko twaje gusanga ikibazo gihari nta knowledge abantu bafite, abo bana bafite ndetse n'ababyeyi babo ihagije. No mu mugoroba w'ababyeyi kijye kuri agenda ubuzima bw'imyororokere, habaho gahunda yihariye yo kwita kuri abo bana b'abakobwa, muri planning ibijyemo, muri budget z'uturere cyangwa se z'imirenge cyangwa z'iki, habemo budget ya addressinga ibyo bibazo by'abana b'abakobwa bahura nabyo. Icyo nicyo kizagaragaza ownership, kuko all in all hagomba kugaragaza ikintu kigaragaza yuko hari ownership kuri buri rwego. Niki nibyo ngibyo. Murakoze. Arakoze cyane. Ati niki cyerekana imikoranire cyangwa gufatanya kuri buri rwego. Tugamye ku musozo rero, reka tubashimire, reka dushimire abatumirwa bacu, dushimire Dr. Evode Niyibizi wabanye natwe muri kiganiro. Aratanga amakuru navuga ngo y'ingenzi, kandi nizere ko abajeni batandukanye bari hirya no hino bakomeje kumukurikirana, n'abandi bafite ubumenyi bashobora kuzaba imbarutso yo kwigisha bagenzi babo cyangwa gutanga amakuru kugira ngo bagenzi babo babona amakuru ashyitse, cyane cyane mukoresheje imbuga nkoranyambaga, kuko ikoranabuhanga abajeni bararikunda kandi niho hari amakuru. Reka tugushimire Dr. Murakoze cyane. Reka dushimire kandi na Madamu Dative Mukamusonera, akaba ari umuyobozi w'umuryango Komera ukorera mu ntara y'Iburasirazuba ni mu karere ka Kayonza, nk'uko yakomeje gusobanura ibyo bakora byinshi bitandukanye kandi n'amakuru. Ntekereza ko no mu tundi turere muzahagere n'indi miryango ihakoreye kugira ngo ayo makuru y'ingenzi abashe kuboneka. Reka tugushimire ku mwanya wawe n'urugendo rutari rugufi kugira ngo ubane natwe mu kiganiro. Murakoze cyane. Inshuti bakunzi rero, mwabanye natwe mu kiganiro, namwe reka mbashimire ku bitekerezo byanyu byiza mwatanze ndetse no kudukurikira no kuba mwumvisha inama. Twizera ko hari icyo ziza gufasha, ndetse abana cyane inshingano z'ibizanyu kwirinda, kuko ubuzima bwanyu nibwo navuga ngo bujya mu kaga, nubwo sosiyete nyarwanda yose ishobora kugarizwa nuko abana babyirutse baba basore n'inkumi badafite ubuzima bwiza, ndetse nabo babakomokaho mu gihe gitunguranye. Reka bariko mbivuga, twizere ko mukomeza kumererwa neza. Ndabashimiye rero, reka nshimire bagenzi banjye bamfashe ku buhanga bw'ibyuma, Pajo ndetse na Rukundo wabanye natwe kuri kamera. Genda Scovia Mutesi, mukomeze kugira ibihe byiza. Covid iracyari icyorezo nk'uko iteka tubivuga, ntaba ari wowe cyangwa jyewe. Flash TV, be there to watch.
amakuru ya siporo ahinduka buri kanya. Televiziyo ntihinduka, guma kuri Flash TV kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu.